Blog Talk Radio. Jean Paul mu kiganiro igihe niki turi ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa 11 mwaka wa 2021 ikiganiro cyacu rero kikaba kigiye gutangira kubera ko uyu munsi turubuze kuvuga ku nkuru zijyanye n'ubutabera cyangwa se ubucamanza mu Rwanda. Reka twongere twibukiranye uko Evode Uwizeyimana yasuzumye cyangwa se yadekriviye ubutabera mu Rwanda. Ibyo gwakoze kuko u Rwanda ni erega kiriya gihugu nubwo mubona kiyobowe n'abantu nje mbona bitwara nk'agace kuko amabandi yitwaje intwaro, ubundi ni yemeza afata akabona bikurikije amategeko akaba agomba no kuramya umuntu wamukiza aho ngaho. Ikibazo nuko abantu bafashe ubwonko. Urabona izi za kaminuza twiga ubundi twigamo ubumenyi, ntabwo ubundi wakagombye kurangiza kaminuza hari ikintu ukuyemo, ariko ntabwo ushobora kumbwira ko umuntu agenda akajya muri kaminuza akiga yarangiza none agafata ubwonko ibintu byose yize ubwonko bwakabwimurira mu gifu, bikaba bya bindi abarundi bavuga ngo ntawuvugana indya mu kanwa. Ntabwo ikibazo abantu bose barabibona. Ndibuka ko twajyaga duca imanza twava mu rukiko ugasanga urimo uraburanisha idosiye bahimbye, ukabaza umushinjacyaha uti ibi bintu ko bidasobanutse, ibimenyetso byawe ni ibihe, ibi bintu uvuga ko bidasobanutse, hanyuma wamara gusohokamo tumaze gukuramo za toje z'abacamanza abashinjacyaha bari bagenzi bacu, mukagenda mukajya nk'ahantu kunywa nka koka cyangwa se mwicaye muri pose, ukubuntu barakubwiye atari ko ati buri ubumbaza biriya bintu iyi systeme dukoreramo uyobewe uko ikora, ati umaze iya dosiye urabona ati nanjye ndabizi ko bayihimbye ariko ngomba kuyidefanda uko imeze, none uragira ngo mbigirende. Donc nukuvuga ko ibyo bintu bagiye babibwira abantu. Hari abantu bahunze muri 94 jenoside irimo kuba, baravumbuka baragenda barirukanka, ubu abo bantu bari mu mahanga. Abo bantu bashobora kubabwira ibyo bashaka, ariko nta muntu ngiye ushobora kumbwira ibintu ejo bundi twari twicayemo nzi uko bikora, nzi uko babihimba, nzi ushobora ibyo bintu mu bantu ushobora kubibeshya nanjye ndimo. Oya, ibyo ntabwo bishoboka. Ubwo rero umuntu uri mu Rwanda naguma nibye, hanyuma abandi batwumva. Oni Evode Uwizeyimana, ubu hari interview namuhaye iri ni y'umwanya munini cyane, ni mbere hashize igihe kinini cyane, byari nyuma gatoya yaho yaramaze leta y'u Rwanda immigration yari maze kwambura bamwe mu bantu bakekaga cyangwa se baregaga kurwanya ubutegetsi pasiporo bari bafite. Muri ibi bice rero harimo ibice byinshi cyane, ariko kimwe muri ibyo yagiye agarukaho kuri ubu buryo bw'amabandi nyine, uburyo bakoresha inkiko, aho yavugaga ati ni igihugu nubwo kimeze nk'amabandi ariko bafite ububasha, bafite ibintu bimwe, bakoresha ububasha bwabo bahabwa n'iyo sovereignty niba ariko mu gifaransa byita sovereignty mu cyongereza, noneho bakaba bafata ibyemezo nk'ibyo ngibyo. Ariko ndagaruka ku bintu by'ubucamanza. Evode yabivuze neza kandi noneho ntabwo yabivugaga nk'umuntu w'indorerezi,
yabivugaga nk'umuntu wabikozemo ndetse avuga n'amatekinike ariyo. Nta wundi muntu dushobora kwizera kurusha uyu wabikoze, kandi na Kagame nawe ubwe cyangwa FPR nayo ikaba yarongeye ikamugirira icyizere, nuko atayibeshyeye kandi koko biracyagaragara. Reka rero mbabwire bimwe mu byo turi buze kugarukaho mu kanya. Ni imanza koko nko mwari maze kubyumva, ni ibintu byagaragaye by'agahumamunwa mu Rwanda. Ndabizi ko hari aho mugera mukavuga muti ntacyo tutumvise mu Rwanda, mu nkiko z'u Rwanda nta gishobora kudutangaza, ariko buri gihe cyose iyo wumvise ibintu biragutangaza. Maze iminsi ngaruka ku bintu by'abantu baregwa bo mu ishyaka rya Madame Victoire Ingabire, bavuga ko bazira ko basomye igitabo kivuga ko ngo uburyo bavanaho umunyagitugu badakoresheje intwaro ngo mu mahoro. Uribaza ukavuga uti se mu Rwanda mu matora FPR itorwa kuri 99 n'ibice 8. Mu ntambara ivuga ko igera ibintu bishaje, abarwana n'abateroriste nubwo bari izo nzira bakoresheje. Ariko no gusoma ibintu ngo bijyanye na civil disobedience, kutubaha ibyemezo bya leta, kuko imyigaragambyo mu gihugu ntibanavuga ko ari imyigaragambyo itemewe, ko ntibashobora kurega icyo cyaha kubera ko imyigaragambyo ntabwo irabaho. Ntushobora kuvuga ngo ni imyigaragambyo, ngo ndabarega imyigaragambyo itemewe, kuko ntibigeze bayitegura. Ahubwo barasoma ibijyanye n'ukuntu bategura imyigaragambyo. Ni igiki mu mategeko uretse komedi, uretse ibintu jokes, ibintu byagenda gusetsa gusa? Ni iki mu mategeko y'u Rwanda ushobora kwerekana uvuga ngo umunyarwanda ntakwiriye kwigaragambya? Nta hantu biri. No muri constitution y'u Rwanda muzi ko bayidodeyeho Kagame na FPR, nayo ntabwo ibibuza kwigaragambya. Ariko mbabarira umubwira ukuntu ushobora kujya mu rukiko ukavuga ngo n'imyigaragambyo, ngo basomaga ibintu bijyanye n'ukuntu abantu bakora imyigaragambyo. Ntabwo bibujijwe. Ushobora gusoma ibintu ibyo ari byo byose. Ushobora gusoma ibintu bya Hitler, ushobora gusoma ibintu bya Stalin, ushobora gusoma ibintu bya Kagame, ugasoma bya Habyarimana, ugasoma Kayibanda, ugasoma ubwami ba Kigeli na ba Musinga n'abandi, ndetse ugasoma n'ibintu bya Nyabingi n'abapfumu. Ibyo byose nta muntu ubikubuza. Noneho umunsi wagiye kubishyira mu bikorwa, yenda bakakujyana mu rukiko bakakubaza ibyo wari ugiye gukora. Ariko kuvuga ngo nasanze ngo usoma, muraza kubyumvira, reka jewe ne kwiga nkora analyse, muraza kubyumvira mu kanya. Ariko biratangaje kumva inkiko z'u Rwanda zivuga ngo basomaga ibintu byo gukuraho ubutegetsi ngo mu mahoro. None se ntimushaka kumbaraga, ntimushaka hakoresheje violence, ntimushaka hakoreshejwe imyivumbagatamyo cyangwa se amatora, se reka tuvuge demokarasi. Ni ukwemera ko mudashaka kuva ku butegetsi tout simplement. Ikindi cya kabiri, kuki mwemera ko muri abanyagitugu? Maze kubigaruka inshuro nyinshi cyane. Niba bavuga bati turashaka gukuraho igitugu, mukamutera igitugu, yenda niba ari icyo muri Burundi no muri Kongo, murapfa iki mwebwe niba mutari igitugu? Kandi niba muri igitugu mwabiretse kuba igitugu, kuki mwumva umuntu avuze igitugu mukamera nk'abandi bavuga ngo bavuga ibigoramye imihoro ikareba hejuru cyangwa ikararama? Ndaza kugaruka ku cyumweru ngo cyitwa ngo ni icya patriotism cyangwa se cyo gukunda igihugu. Niba ari icyumweru cyo gukunda igihugu, niba ari ukwezi ko gukunda igihugu, nibishaka be n'umwaka cyangwa imyaka 5 yo gukunda igihugu. Nta gukunda igihugu kwa FPR biri mu byo Kabarebe amaze iminsi ajyamo. Uyu munsi birababaje ko tutagiye muri studio, ntabwo nabonye umwanya wo kujya kureba ibyo Dan Munyuza yavugiyemo. Nawe uyu munsi yari umushyitsi mukuru muri urwo rubyiruko rwigishwa gukunda igihugu n'agaciro ko gukunda igihugu. Nimumara kubyumva mukumva ibyo Kabarebe yavugiyemo, murabyumvira ubwanyu ko ntabwo bigisha gukunda igihugu, ahubwo bigisha gukunda FPR, bigisha gukunda Kagame. Niko babyigisha, muraza kubyiyumvira. Ntabwo ari giye ubikreya, ntabwo ari bibeshya, ni ibintu byavuye kuri, ntabwo ari propaganda. Kuri televiziyo y'u Rwanda barigisha
umuntu umwe gusa ko ari we ufashe igihugu mu biganza. Ese icyo gihugu ubwabyo ntibikwereka aho gihagaze koko? Niba icyo gihugu gifashwe na Kagame kikaba gifashwe na FPR, mumbwire ko hari avenir, hari future y'u Rwanda, hari ahazaza ejo hazaza h'u Rwanda, ariko bakabyivugira. Umuyobozi mukuru ku rwego rw'akabarebe akajya imbere y'urubyiruko mu gihe cyo gukunda igihugu, yagira akababwira mangambure gusa ashingiye, abanyamerika nibo babyita neza ngo ni ugusoma mu kabuno k'umuntu, ajya gusoma mu kabuno ka Kagame gusa, kissing us. Reka mbivuge mu cyongereza, yenda bititwa ko ari gushira isoni mu kinyarwanda. Nicyo yavugaga gusa, ariko iyo niyo survival, nicyo kintu bashaka kwigisha urubyiruko rw'abanyarwanda, kujya birirwa nyine. Ubwo yenda ejo bizava kuri Kagame, bijye kwa Nyiramongi, bijye ku bana be. Uwo ni umuco bashaka kwigisha abana b'u Rwanda. Uwitandukanyije n'iyo mico akaba ariwe bahana bajyana mu nkiko, akaba ariwe mwanzi w'igihugu. Ndagira nongere nisegure kuvuga gusoma mu kabuno ntabwo ari ijambo ryanjye, ntabwo ari ugutukana, ni imvugo y'icyongereza igereranyijwe no kuvuga ngo ugenda mbese uba ushaka kuvuga ibyo umuyobozi wawe ashaka gusa kugira ngo umugirireho umugisha. Mu cyongereza bavuga ko ari kissing us, mu cyongereza mbitraduje mu kinyarwanda nibyo nise gusoma mu kabuno. Ntabwo ari ijambo jyewe nihimbiye, ntabwo ari igitutsi nutse Kagame, nubwo kumutuka ntacyo bitwaye, nta nicyo bimbwiye, nta nubwo ari igitutsi nutse Kabarebe, ahubwo ni Kabarebe. Ariko we nshatse nanamwishyura kuko nawe yarantutse. Reka noneho tuze tugaruke ku kindi kiganiro duze kugarukaho, ariko ho ni ukugira ngo mwumve abo bahemu ba FPR. Uwitwa ko yumva ashobora gukunda FPR akaba uyu munsi avuga ati nzayikorera, nzakogeza, nzakuririmba, nzakuyoboka, nzaba loyo, nta nubwo sinzi icyo muba mureba cyangwa se aho mushobora, aho mushingira. Kuko urabanza ureba uvuga uti ariko naba loyo nkagira nareba nageza aha Madame Jeannette, niba abantu badashobora kumva uruhare rwa Rwigema muri RPF, bakaba badashobora kureba nk'uriya muryango wa Rwigema, bakaba badashobora kureba abantu bacitse amaguru, bacitse amatwi, bacitse amaboko, abandi bamugaye mu mutwe kubera ibisasu n'ibibombe n'ibiki byo muri FPR Inkotanyi. Wowe ukavuga uti jyewe nzi gusimbuka bihagije. Yewe na Rucagu wambaraga cravate, makariso, amasogisi, amashati byanditseho Kagame, uyu munsi urabona ko asigaye. Cyakora ubwo tuzamuka, ubu nibwo buvugizi kuri RPF, ubwo bazahita bamwibuka bavuga batatangiye kotwa n'amahanga, utangiye kotwa na opposition, ubwo bazongera bamwibukira muhakazi. Ariko ubu asigaye nawe mu minsi iri imbere ntabwo azaba akibuka. Ariko se icyo batashingiraho, icyo batareba ni iki? Fata urugero rw'abantu nk'abo nari mvuze batangije RPF, urebe rero ukuntu bariho bavuga Museveni mu nkuru yasohotse mu gihe ivuga ngo yahemukiye inkotanyi. Museveni yahemukiye inkotanyi, ngo yazitaye mu nama, ngo bikoreye ibintu byose ku giti cyabo, bava mu Kampala ngo bakusanywa mu gihugu hose, barangije bohereza ngo kujya gutangiza urugamba, ngo banyura ngo mbararaho bahuriraga, bakumva ngo ibyo byose byakozwe Museveni atabizi, nta blessings yabahaye, ngo baragenda birundanyiza aho ngaho bafite imbunda, ntihagire umuntu ubafata umenya iyo bagiye, bagira ubwo batera, nta ruhare rwa Museveni ntaki. Bavuga amateka ya Kagame ukuntu yavuyeyo, Rwigema amaze gupfa ngo akava muri Amerika yagiye kwiga, ntibanavuge bati se siriya mpunzi zo muri Uganda zitashoboye no kurangiza segonderi, Kagame yaragize kugera mu wa kane hari ijyanye bitaga cycle court,
ari ya segonderi ngufi ya kera ntabwo yarangije high school. Mu bantu bavuga biganye nawe ntibavuga ko yarangije high school. Yarangiza akajya kubona bourse ya Kansas muri Amerika mu kigo cya gisirikare gikomeye cyane. Ntibavuge uburyo yabonye ubwo burenganzira, iyo visa, iyo passport. Noneho bakanavuga bati yavuye muri Rwigema amaze gupfa aramanukaza ajya ku rugamba kugira ngo ibintu wenyine hatagira ikintu cyangirika, ntadafashujemo na Museveni, adafashemo n'Ubugande. Ntibanavuge bati yagarutse ati yanyuze kuri yihe bariyeri, yavuye muri yigishwaga nande, Minerval yishyurwaga nande, akareka kwiga akaza kwibura urugamba ngo Museveni kubera ko bashaka kumwangisha Abanyarwanda. Nako ntabwo ari Abanyarwanda, ni abayoboke ba FPR, kuko Abanyarwanda bo benshi bariyo baramuzi, bibereye mu Uganda, bazi Museveni uko bamuvuga uwo ari we, barirebera n'amaso yabo, ntabwo bakeneye kumva ibyo FPR ivuga. Nona ntabwo nkeneye kujya muri byinshi muri Rwanda, ariko ndaruvuga nsoza ikiganiro mbere. Ariko ko nza muri ariya audio mbafitiye abashyitsi muri kiganiro, reka mbanze numve yuko mbafite 5 kuri 5 muri studio, mpereye kuri Madame Emerance Kayijuka udakeneye introduction, kumubabwira bushyashya muri kiganiro cy'igihe n'iki, nubwo bishoboka ko ari ubwa mbere aje kwifatanya nanjye muri kiganiro cy'igihe n'iki, ariko asanzwe afite ikiganiro nawe ayobora cyitwa Tuganire. Ntabwo rero ndi mu introduction ngiyo. Emerance niba unyumva, nagira gusa numve ko ngufite, asigaye nkakira na mugenzi wawe turi kumwe. Ndahari cyane, ndakumva, kandi sinzi niba nawe unyumva. Hari abantu bajya bambwira ngo telefone yanjye ngo iyo nyivugiramo mvuga nk'agakenyeri ko muti, ubwo sinzi. Ushobora kuba washatse umuzindaro, noneho ndakumva neza cyane. Okay, ndabacuje kandi tuje n'abatwumva. Murakoze cyane, ni mu kanya gato cyane tugafatanya. Reka mpe n'ikaze bwana Ashile Kamana. Ashile, nawe ndizera ko udakeneye introduction nshyashya, barakuzi ndetse kenshi muri iki kiganiro. We nta nubwo uri n'umushyitsi, ni umushyitsi kuri uyu munsi ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 11, ariko tuba turi kumwe kenshi. Ariko nawe ndagira numve ko mikoro bimeze neza. Ashile, ukaba nawe uretse no kuba ufatanya na Madame Emerance Kayijuka, ariko ugira uruhare mu biganiro byinshi, harimo n'iki ngiki igihe n'iki, ndetse ukaba uri umwe mu bayobozi bakuru ba ARC urunana. ARC urunana ruharanira impinduka, urunana nyarwanda ruharanira impinduka. Ashile Kamana akaba ari n'umuvugizi w'urunana, akaba ari n'umuyobozi w'itumanaho ndetse n'ububanyi n'andi mashyirahamwe ndetse n'ibikorwa mpuzamahanga. Ashile Kamana rero, reka nguhe ikaze nawe no kugira ngo testing mikoro yawe, ahasigaye tugatangira ikiganiro cyacu. Yego, urakoze cyane Jean Paul, ndagusuhuza kandi ngushimira ko uhozaho mu gutegura ibi biganiro no kubigeza ku Banyarwanda. Ndanasuhuza Emerance Kayijuka, nduvuga ari ubwa mbere aje muri kiganiro. Ndasuhuza n'Abanyarwanda bose muri rusange, by'umwihariko abakunzi ba Radio Iteme na bagenzi bacu mu runana. Ubwo ndizera ko kugira ikiganiro cyiza. Murakoze. Urakoze cyane. Reka rero nongere mbashimire abo turi kumwe ho muri hose, abadusanze haba ari kuri murongo wa telefone cyangwa se kuri internet, abazadukurikira kuri YouTube cyangwa badukurikiye kuri YouTube, kuba zatwumva ejo. Ndagira ngo ntabatindiye, namaze umwanya n'introduce ikiganiro. Reka mwumve izi manza arizo mperaho zishekeje, ngo bararega abantu ko bari mu bintu ngo bita ngo operation shira ubwoba, ngo hunge, ngo nako ngo niba ngo hunge utarahungetwa ngo hungeta ngo udahungetwa. Reka ntubyumve, noneho turagaruka mu kanya.
aho mu Rwanda kandi urubanza rw'ibifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo rw'abayoboke 8 b'ishyaka ritayemerwa mu Rwanda rya Darifa Umurinzi ryashinzwe na Victoire Ingabire bari kumwe ndetse n'umunyamakuru umwe rwumviswe kuri uyu wa kabiri n'urukiko rw'ubanza rwa Kicukiro. Bose uko ari 9 bakurikiranyweho ibyaha 4 birimo kurema no kuba mu mutwe w'abagizi ba nabi, gukwirakwiza ibihuha no guteza imvururu muri rubanda. Bamwe bemera ko bakurikiranye amahugurwa atemewe n'amategeko yabereye kuri murandasi cyangwa se internet, bakabisabira imbabazi. Umunyamakuru wa BBC Ivo cyane akurikiranye urwo rubanza dutegurira inkuru ikurikira. Ubushinjacyaha bwavuze ko ibyaha bubakurikiranyeho bishingiye ku mahugurwa yabaye mu kwezi kwa 9 ateguwe n'abantu bo hanze y'igihugu akitabirwa n'abo bayoboke b'ishyaka Darifa Umurinzi ritaremerwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Ngo ababahuguraga bifashije igitabo kivuga ku buryo bukoreshwa hakurwaho ubutegetsi bw'igitugu hadakoreshejwe imirwano. Ngo babigishije uburyo bwinshi burimo gukoresha imyigaragambyo, kutagura ibikoresho n'ibicuruzwa bya sosiyete zifitanye isano na leta, kudatanga imisoro y'ubutaka n'ibindi. Hari ikiswe operation shira ubwoba udahungeta ugahungetwa. Ngo bagombaga kwigisha abacuruza uduconsho bazwi nk'abazunguzayi n'abamotari guharanira uburenganzira bwabo, na operation Serwakira yo gukwirakwiza impapuro z'ibihuha mu gihugu cyose. Ngo zagombaga kuvuga ko barambiwe kwicwa, gushimutwa n'imisoro y'ikirenga. Ku isonga Sylvain Sibomana niwe wari ushinzwe gahunda zose z'ayo mahugurwa. We yabwiye urukiko ko yemera uruhare rwe mu ishyirwa mu bikorwa ry'ayo mahugurwa, ko atari we wayateguye, ko n'abayateguye atabazi neza. Umunyamakuru Nsengimana Theoneste ukorera kuri murandasi we yavuze ko yafashwe kandi akaba afunzwe n'ibikoresho bye by'akazi bikaba byarafatiriwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Avuga ko gukorana ibiganiro n'uwari we wese atabibuzwa n'amategeko, ko iyo hagize ikibazo ku biganiro bye hiyambazwa urwego rw'abanyamakuru bigenzura nk'uko biri mu itegeko ry'itangazamakuru. Asaba gufungurwa. Benshi bavuze ko bagiye muri ayo mahugurwa mu buryo batari bazi, basaba urukiko guca inkoni zamba bagakurikiranwa bari hanze. Ubunganira mu mategeko Maître Gashabana nawe yabwiye urukiko ko kwemera igikorwa cy'icyaha bidafite aho bihuriye no kwemera icyaha. Ni mu gihe ubushinjacyaha bwo bwabasabiraga gufungwa iminsi 30 nk'uburyo bwonyine bwatuma icyaha gihagarara, ngo kuko ari icyaha gikorerwa kuri murandasi. Umucamanza yavuze ko azatanga umwanzuro kuwa 5 w'iki cyumweru. Iyo yari reportage twakuye kuri BBC gahuza muryango. Reka mbere yuko mpa bagenzi banjye ikaze bwa kabiri mbanze nshyireho mwumve iri ifite detaye nkeya kurusha iya BBC ari ya VOA. Noneho mbone guha nongere guha ikaze bagenzi banjye turi muri studio, ariko ushaka iri ndetse ifite detaye zirenze izingizi na kurarekera kumva ikiganiro cyangwa se reportage yakozwe na Ishema TV. Yo yabigiye bivuye imuzi ivuga ndetse n'ibirego by'umwe ku wundi nako mu buryo burambuye. Reka mwumve ariko yaviwe nawe mu ncamake yakoze kuri iri kinamico kuri iyi kangaru y'aba baregwa bo muri Darfa. Ku mugwa mukuru w'u Rwanda Kigali yaduteguriye inkuru ikurikira. Nyuma yo guhamagaza buri umwe batambuka bakegera imbere, umucamanza mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro yabamenyesheje ibyaha ubushinjacyaha bubarega, anasaba buri wese kugaragaza umurongo ahagazeho. Uhereye kuri bwana Sylvain Sibomana ufatwa nk'ukuri itsinda ryose, yavuze ko yemera ibikorwa bigize ibyaha, ariko we n'abandi bantu 5 bareganwa ntibemera inyito z'ibyaha. 3 mu baregwa barimo umunyamakuru Theoneste Nsengimana bo bahakana ibyaha ndetse n'ibikorwa bibigize bakavuga ko nta ruhare urwo rwose babigizemo. Busobanura imikorere y'ibyaha 4 birimo guteza imvururu cyangwa imidugaro muri rubanda, ubushinjacyaha bw'u Rwanda buvuga ko bishingira ku mahugurwa bakoze yatangiye gutegurwa mu kwezi kwa 8 uyu mwaka. Burega Sibomana ko yateguye abayoboke b'ishyaka Darifa Umurinzi rya Madame Victoire Ingabire Umuhoza ko bitegura amahugurwa mu rurimi rw'icyongereza biciye ku ikoranabuhanga rya internet. Buvuga ko ayo mahugurwa yarafite insanganyamatsiko yo kurwanya ubutegetsi bw'igitugu hadakoreshejwe imbaraga. Ubushinjacyaha bubarega ko bahugurwaga n'umuzungukazi wari wihimbye izina rya Sandra, kandi ko n'abahugurwaga bari bahimbye amazina kandi bagakora ku buryo ntabagaragaraga muri video.
ubushinjacyaha buvuga ko mu mayeri bari bukoreshe nyuma yo guhugurwa harimo gukangurira rubanda imyigaragambyo yanga ubutegetsi buriho, kutitabira gahunda za leta, kwanga gutanga imisoro cyane y'ubutaka n'ibindi. Bukavuga ko mu migambi yabo bari kwifashisha abanyamakuru bavuga ko bahita bumva vuba ibintu byabo cyane bakoborora ku muyoboro wa YouTube. Bo barega ko ku itariki ya 14 z'ukwa cyenda hari hateguwe kwizihiza umunsi wahariwe umunyapolitiki Ingabire Victoire uzwi nka Ingabire Day. Aha bavuga ko bawitabirira bagaruka ku mubare n'amazina y'abitwa n'ubutegetsi, abashimutwa, ababurirwa irengero n'abafungirwa ubusa. Byose bavuga ko babifashwagamo n'abandi bari hanze mu Rwanda. Umunyamakuru Nsengimana waregwa ko yameye gutambutsa ku muyoboro we wa YouTube Umubavu TV Online ibiganiro bigamije guhirika ubutegetsi. Mu kiganiro buvuga ko yatambukije cyumvikana mu witwa Mireille avuga ko umuhanzi Kizito Mihigo atiyahuye nk'uko byatangajwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda ko ahubwo ari bwo bwamuhitanye. Ku yindi ngingo ko Paul Rusesabagina na bagenzi bafungiwe ubusa kandi ubutabera bwaragaragaje ibyo baregwa. Ubushinjacyaha umurega ko inzego zasanziwe mu rugo urutonde rw'abatuye mu midugudu ya Kangondo hazwi nk'Abanyahe nk'ikimenyetso cy'uko bavukijwe uburenganzira ku mitungo yabo. Bukabwira urukiko ko wabyumva wese bishobora kumutera ubwoba imvururu zikavuka. Umunyamakuru Nsengimana hawe ijambo yahakanye ibyaha avuga ko yafashwe arafungwa mu buryo bunyuranije n'amategeko. Yavuze ko ibyo yakoze byose biri mu nshingano ze nk'umunyamakuru. Yabwiye urukiko ko ibyo bamusanganye byose biri mu bimenyetso yagombaga gutunga ategura ibiganiro nk'umunyamakuru w'umwuga. Maître Gatera Gashabana wunganira itsinda ryose avuga ko ubugenzacyaha bwihutiye kumuha impapuro zihatira umunyamakuru Nsengimana kwitaba ku gahato bwirengagije iby'amategeko agenga itangazamakuru ateganya cyane ku ihame ry'ubwisanzure bwo kumenya amakuru. Maître Gashabana avuga ko ibyakorewe uyunganira biri mu mugambi wo guhonyora ibanga ry'umunyamakuru. Uyu munyamategeko Gashabana avuga ko inzego zafashe Nsengimana zikamufunga zitashishoje ngo zimenye ko ari umunyamakuru w'umwuga. Gashabana akavuga ko zagombye kuba zaramufashe zifite icyemezo cy'urukiko kizemerera kumufata no gufatira ibikoresho bye by'akazi. Gashabana agasaba urukiko kubisesengura byose bikazaba imfabusa agahita arekurwa. Ubushinjacyaha bwo bukomeza gusobanura ko umunyamakuru Nsengimana yafashwe mu buryo bwubahirije amategeko, buhakana ko yabajijwe aho yakuye amakuru yatangaje ko ahubwo ibyo yatangaje yabigize ibye. Bwibutsa ko ubwisanzure bw'itangazamakuru no gutanga ibitekerezo bigiraho bigarukira kandi nibibangamira ituze n'imudendezo bya rubanda. Ubushinjacyaha buvuga ko bushingiye ku nshingano z'umunyamakuru Nsengimana atatangazaga amakuru yatangazaga ibihuha. Bugasobanura ko ibyaha akurikiranyweho bitari mu byaha bikorwa mu itangazamakuru. Nsengimana n'umwunganira bakavuga ko mu Rwanda hari urwego rw'abanyamakuru bigenzura ari narwo rukurikirana umunsi ku wundi ibitangazwa mu itangazamakuru. Bagasanga iki kirego kitagombye kuza mu nkiko. Umucamanza nyuma yo kumva impande zombi yavuze ko iyi nzitizi azayisuzuma yihereye afata icyemezo gifunga cyangwa gifungura by'agateganyo baregwa. Naho Sylvain Sibomana ufatwa nka kizigenza w'itsinda yemera ko yafashije mu migendekere myiza y'ayo mahugurwa. Yemeza ko yakiriye amafaranga 270 aturutse hanze yo gutegura ayo mahugurwa, gusa we akavuga ko yumvaga ari amahugurwa agamije gukemura ibibazo mu nzira z'amahoro aho kuba yo guhirika ubutegetsi. Yabwiye umucamanza ko nta munyamakuru n'umwe yigeze atumira muri ayo mahugurwa kandi ko nta n'uwo baziranye ku buryo yari bumukangurira iyo migambi. Muri iyo dosiye ubushinjacyaha umurega ko yagirwaga inama na Victoire Ingabire zo kumenya abantu ba nyabo yajya amenyesha mu buryo bworoshye gahunda zabo. Abemera iby'amahugurwa bose bavuga ko bemera ibikorwa by'ibyaha. Umunyamategeko ubunganira akavuga ko kwemera ibikorwa ntaho bihuriye no kwemera ibyaha. Bagasaba imbabazi ku byo bemera bakarekurwa, naho abahakana ibyaha bo bagasaba kugirwa bere. Ubushinjacyaha bwo bugasaba kuba bafunzwe by'agateganyo mu gihe cy'ukwezi bubakoraho iperereza. Burasanga kubarekura bitaba mu nyungu z'ubutabera. Niba nta gihindutse ku itariki 5 z'ukwezi kwa 11 nibwo urukiko ruzafata icyemezo gifunga cyangwa gifungura by'agateganyo baregwa. Bagira ubusayirwe ry'Amerika i Kigali. Turabaramukije bakunzi namwe banywanyi b'ijwi ry'Amerika. Byinshi jewe nagize mahirwe kubivuga n'introduce iki kiganiro, reka mpere n'abagenzi banje mu magambo magufi bagira icyo babivugaho. Iyo bigeze ku bucamanza mu Rwanda ubura n'icyo uvuga. Ikindi cya kabiri nuko byinshi iyi komedi babikubiye muri izi reportage baba bakoze. Ntabwo dukeneye kunenga leta y'u Rwanda ku buryo itatanga ubutabera, uretse ko gukomeza kubaseka no kwiexposa no kwerekana amanyanga yabo no kubwira yenda abanyarwanda bamwe bashobora kuba batazi ibi baba barimo nizo nshingano zacu, ariko suko tugikeneye kwiyumvisha ko ibyo bakora abari yenda ari bya bindi bavuga ngo ni ntamenya. Oya, ibyo barimo barabizi,
gusa twebwe ubukangurambaga tuzakomeza kubukora nubwo bizaba bisaba rimwe na rimwe ko twisubiramo. Abasabye imbabazi ibyaha bakoze keretse niba yenda ubwabo bavuga bati bundi nyine baturabazi nta kundi, tugomba kwemera icyaha kuko ni hahandi. Kubera iki tutacyemera? Wacyemera wagihakana, nta butabera buba hariya hantu, haba ubucamanza kandi bose bajyana n'icyo leta ishaka. Kuvuga ngo ibitemerewe byemerewe se nibihe mu Rwanda? Ni igiki cyemewe mu Rwanda? Ni igiki cyemewe mu Rwanda ko guhera ku byo uwo mu bantu wo musangira byose bashaka ko aribo babiteganya? Kungu ibintu bya serwakira ngo bavuga rumors se igihugu kiri gikomeye nk'u Rwanda kivuga ko gifite inguni zose zifunze, bagejeje abanyarwanda ku mahoro arambye, umutekano, ibintu byose ni muri paradizo. Rumors ninde uzazakira? Ninde uzajya kumva rumors? Ninde uzakumva impuha akaziha agaciro kandi ameze neza, adamaraye, arya akaryama agasinzira, akibagirwa no gukinga nk'uko leta y'u Rwanda ishaka kubitubwira? Watinya gute umuntu uzatanga impuha kandi uzi neza ko abaturage bakumva? Mufite uburyo bwose bwo kugera kuri umuturage, kandi guhera kuri nyumba 10 wagejejweho gahunda nziza y'imiyoborere myiza. Reka nanjye nkurikize amabwiriza, amategeko, amabwiriza, mbanze nakira umutegarugori muhe ijambo mbere ya Ashire ndizera kubyihanganira. Abadamu natwe tubashyira imbere. Reka Emerance Kayijuka kare mbanza nguhe ijambo uvuge komantere zawe kuri iyi reaction cyangwa kuri imanza za kangaru mu Rwanda. Urakoze Jean Paul, uranyumva? Yego ndakumva, urumvikana neza. Urakoze kumbanzirizaho. Abantu mpamvu bavuze ko abategarugori ariko tuzajya tubanza ari uko iyo abagabo mubanje mu bivuga byose tukabura icyo tuvuga. Okay. Umva ibi bintu sinzi niba mfite n'ibintu byinshi byo kuvugaho kuko ijambo ry'ibanze wabanje kudukishirizaho rya Evode yarabivuze byose. Nyuma ya ririya jambo ry'ibanze vraiment kwirirwa umuntu yongeraho ibindi no kuvunikira ubusa kuko ubucamanza bw'u Rwanda uburyo bukora yarabusobanuye bien ahubwo rwose sakora wahemutse uyu munsi yarakiri muri honeymoon ubanza wari kurire uyu munsi nturicisheho ntawamenya niba kiri muri mu kwezi kwa buki. Sinabonye ejo bundi yararongoye inkumi nziza cyane, naboneyeho kumwifuriza kumuha congratulations. Urugo rwiza biriya nubwo ntabwo nzabijyamo, ntabwo nzabitindaho, ariko amakuru twakiriye ahangaha umuntu wandikiye Radio Iteme yavuze ko buriya bukwe bwabaye huti nyuma y'igitutu yari amaze iminsi ashyirwaho ko agaragara muri Sena muri za Unity Club ngo aza bamukoresha amagambo ngo ni umusongare, ngo ibintu nk'ibyo ngo bamubona nk'umusongarere, nta cyubahiro ahesha position cyangwa se umwanya afite, ndetse bakanamubwira ko niba adashobora kuzana uwo yasize muri Canada ubwo agomba kwibwiriza. Ariko ibyo ntabwo tuzabijyamo, yenda n'ubuzima nubwo byemewe ku muntu ku rwego nkawe nk'umuminisitiri cyangwa se wabaye minisitiri wungirije cyangwa senateri, ariko ntacyo bimaze ko mu Rwanda nibyo nayo ngiye no kuvuga kareni, nta kintu na kimwe cyemewe nubwo barega abantu ngo bakora ibitemewe, ko mu Rwanda nta n'ubundi nta cyemewe gihari. No guhinga ibijumba ntubyemerewe, no kuhinga ibigori ntubyemerewe keretse uhinze indabo.
ntabwo wemerewe kubana n'ubushaka ntiwemerewe no kubaho udafite no kutabana n'umuntu nabyo ubwabyo bamwe muri twebwe babigiramo ikibazo ariko urumva nyine mu Rwanda we ni ingwate niyo handi umuntu muvuga rero sinzi ko yayigiyemo ariko umugani yaduhaye ijambo ryiza cyane tuzakomeza kwibutsa leta y'u Rwanda igihe cyose kuko twebwe iyo tubivuze bavuga ko ari propaganda uriya rero niwe bizeye bashyira muri sena bamubwira gutegura amategeko bamubwira kuba ari umusenateri kuba mu mategura amategeko aba na minisitiri ntabwo rero wavuga ko nguwo abeshya kandi ari nawe ariwe bizera reka ngo usubize ijambo Emerance oya ni ukuri umuntu yanamushimira ko yarabisobanuye kandi ibidasobanura niko tubizi natwe reka rero njye kuri iriya audio hariya makuru biriya byaha barega bariya abantu bo kwa Ingabire hari byinshi dusanzwe tuzi biregwa abantu bose nk'icyaha cyo gukwirakwiza ibihuha icyaha cyo guteza imvururu mu banyarwanda icyaha cyo kurema umutwe w'iterabwoba cyangwa se no kuba mu mutwe w'iterabwoba ibyo byaha ndumva tubyumvikanaho yuko abanyarwanda hafi ya bose bafungiye hariya muri ziriya prizo ibi byaha barabiregwa wenda ikintu mbona bibagiwe ni ukubashinja ko bahakana no gupfobya jenoside ariko ibi ngibi bakunze kubirega abatutsi ndakeka ko bariya abenshi ari abahutu bitabareba cyane muri make pour te dire que nta kintunguye ariko noneho nabonye yuko harimo agashya nabonye bafite abacurabwenge basigaye bahimba ibingibi byo rwose harimo umuntu wabihimbye urabona ko ari n'umuhanzi ukwirakwiza operasiyo siranashitse operasiyo shira ubwoba udahungeta ugahungeta ibyo bintu harimo ndabona ari sitire ya wa mu minisitiri Bamporiki uriya mu minisitiri nabonye afite ikintu cya poezi na creativity mu bintu avuga vrema icyo kintu nakimubonyeho ku buryo ntekereza ko izi terima aribo bazihimbye none se ko batubwira yuko iyo formation ngo yatangwaga mu Cyongereza aya materime nuko yaje avuga ko ndeba wagira ngo ni original ibi bintu rwose biraryoshye kumva none icyo rero nk'uko wabivugaga nawe nanjye icyo mvuga ese biramutse ari nabyo batanabihinda biranashoboka ko yenda kuko abo bantu bari muri izo participe muri ibyo byo kwihugura ngo bamenye uburyo iyi ngoma twese iturwaje itugejeje ahangaha uburyo abantu bakora imyigaragambyo ibyo ngibyo gukora imyigaragambyo nk'uko wari umaze kubivuga nta kibazo mbibonamo ese reka nkubaze Jean Paul iyo batangira bavuga ngo Darufa umurinzi ngo ishyaka ngo ritaremerwa n'ubu ngubu kuki ritaremerwa aho naho ni ikibazo kuki amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi adashobora kwemerwa muri kiriya gihugu ese aho ntihavamo impamvu yo kwigaragambya kumva ngo kuki ibintu nk'ibi ngibi abantu badashobora kubiheraho ngo bagaragaze ko batishimye aho rero icyo mbibonaho ntizimbye mu magambo FPR itangiye isigaye yivamo cyane itangiye niyo irimo ibwira abanyarwanda ko batayishimiye ubu turabibona muri izi manza zose nta kindi kintu ngewe mbonamo ikintu mbonamo ni uko abanyarwanda batishimiye FPR kandi na FPR irabizi kuko niba koko aba bantu baragiye muri izi formation FPR nayo ikaba irimo ibyasasa ahari yenda iragira ngo ibakoreho ariko iranikorera publicité iratwumvisha yuko abanyarwanda benshi batayishaka abanyarwanda benshi barambiwe igitugu cyayo eseve
ibingibi nibyo ibingibi turabizi niba abantu barimo bashakisha uburyo bashobora gukora imyigaragambyo badakoresheje intwaro bagakuraho ingoma y'igitugu badakoresheje intwaro ahubwo bagombye gushimira Imana yuko aba bantu niba koko hari n'ibyo barimo bashaka ko ibintu bikorwa bigahinduka ariko biciye mu nzira nziza nta maraso amenetse ko niba bamazeho imyaka hafi 30 abaturage bakaba batanezerewe kuki bumva ko bagomba kuguma kuri iyi ngoma ku buryo nta muntu ushobora kwinyagambura ku buryo nta muntu ushobora kujya mu muhanda ngo akore imyigaragambyo ibyo bintu mwebwe mwumva ari bizima muri makeya nashaka kuvuga yuko FPR ubwayo niyo igenda yishyira hanze niyo ituma abanyarwanda tumenya intege nkeya zayo niyo ituma abanyarwanda tumenya ko atari twe twenyine tubona yuko itangiye kunukira abantu ko nabo mu gihugu imbere y'abanuki reba impamvu uvuga yuko ariyo ikomeza kwishyira hanze iyo utekereje ukibuka imbere yuko ziriya imanza zakunze kuvuza induru muri za social media muri za media muri imanza twumvise nyinshi cyane ni imanza zo kwa Rwigara utekereje imbere yuko FPR ijya muri ziriya manza ibintu byose bagiye bashyira hanze bishyira hanze baremangatanya ejo uyu munsi baremangatanyije ejo babihinduye ejo bundi bashyizemo ibindi iyo utekereje uburyo FPR imbere yaho ukuntu abantu bayibonaga nyuma y'izo manza nyuma y'ibyo byose ntabwo ariko abantu bari bakigaye bayibona hari benshi cyane bahise bavumbura yuko hari ibibazo abanyarwanda donc ko abanyarwanda batishimye ko abanyarwanda barenganywa donc no kuvuga ngo kujya muri ibi byo gufunga abantu no kubacira imanza zidahwitse yishyira hanze ku buryo abantu turakomeza kubona ubwambure bwayo nka kwa kundi ujya uvuga ngo harya ngo ingagi inkende yihennye ngo iyo yuriye igiti ngo yerekana ubwambure bwayo nanjye ndabona FPR irimo yurira igiti reka ndekera aho nizinge mu magambo umbabarire ndeke na mugenzi wanjye avuze urakoze Emerance igiti ntabwo yacyuriye iri mu bushorishori bwacyo ahubwo niko bavuga ngo uko inkende ikomeza kurira igiti uko izamuka uko yicyurira ijya hejuru niko ikomeza nyine kugaragaza ubwambure bwayo ubu rero iyo sibwo ikicyurira iri mu bushorishori bwacyo nk'uko bivuze usabiye mugenzi wawe Ashire niba hari ikindi wongeraho reka nawe tuguha umwanya urakoze Jean Paul kandi reka nshimire Emerance ku bitekerezo byiza kanze ndongeraho ibintu bike cyane kuko byinshi yanabivuze ndibanda kuko Emerance amaze kunenga kandi anenga mu buryo bwiza iriya systeme ya FPR ngewe nanjye ndayinengaho gake ariko nibande noneho no ku bantu bahisemo kuvuga ngo barayishyigikiye cyangwa se ngo barayikunda ubundi ubutegetsi bwiza cyangwa se ubuyobozi bwiza ni ubuyobozi butuma imibereho myiza y'abaturage bose izamuka iyo bigenze uko nguko mu bihugu bimwe na bimwe uwo muyobozi ashobora no kumara imyaka 100 nta muturage ugiye no muhanda ngo yigaragaramye cyangwa se nta muturage wicaye ngo avuga ati reka twige uburyo dukuraho uyu muntu kubera ko ababayeho neza aribyo bakunze kuvuga ngo demokarasi ko ivugwa hirya no hino hari aho ishobora kudakoreshwa nko gukoreshwa wenda mu bihugu tuzi byateye imbere cyane muri ubwo buryo ni ukuvuga ngo gufata abantu ukabafunga kubera ko basomye igitabo runaka kubera ko ngo bateranye kugira ngo barebe uburyo bakemura ibibazo by'igihugu ugafunga abantu ngo nuko ngo bahuriye kuri Zoom ugafunga abantu ngo nuko ngo bumva ko ngo hari igitugu ndetse bikaza byiyongera no ku bindi byaha FPR yahimbye tubona ku visi yaremwe ntago nigeze numva ibyo byaha ngo icyaha cyo kwangisha abaturage ubutegetsi nkaho abaturage mu nshingano zabo
cyangwa se mu itegeko nshinga nk'aho hari itegeko rivuga ko bagomba gukunda ubutegetsi. Ni ukuvuga ngo ni abantu bafashe ibintu byose bicuramye bibaho mu buryo bwose, bati ibi ni byo bizima tugomba gushyira imbere kugira ngo tugume ku butegetsi. Ariko icyo bigaragaza ni iki? Bigaragaza icya mbere, bigaragaza ubwoba bwo kuvuga ngo abantu nimbaho ubwisanzure buke cyane barankuraho bagore ku mugati. Icya kabiri, bigaragaza ubuswa, kubera ko FPR yarashyigikiwe n'abanyarwanda, ishyigikirwa n'abanyamahanga igihe kinini cyane. Muri icyo gihe cyose ntiyigeze ibasha, nta nubwo yigeze ishyira wenda muri priorite, mu by'ibanze, kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Ahubwo bahisemo gukoresha iterabwoba, ubwicanyi, kubeshya ibihugu by'amahanga, kubeshya abanyarwanda, nibyo bashyize imbere. Akaba ari nabyo bitumye, nubwo mvuze ngo iri mu bushorishori ngo irimo guhanuka, njyabwo ndimo kuvuga ko ubushorishori yanabuvuyemo, irimo kumanuka, ahubwo irimo gushaka kumanuka imanukanye n'amababi n'amashami yose abaho, ariko ntizabishobora kuko iyo hanutse bataye imbaraga. Aho nakwibanda rero ni ku bantu bayishyigikiye, abantu bashyigikiye sisiteme iri mu marembera, abantu bashyigikiye sisiteme imaze abanyarwanda. Kuko iyo tuvuze ngo imaze abanyarwanda, nta nubwo ruvuga ngo imaze abo yo yita abanzi b'u Rwanda, imaze n'abantu yita ko ari n'abakunzi b'u Rwanda cyangwa se n'abantu muri RPF bamaze, baba abasirikare barishe, baba abanyepolitike muri FPR barabishe, abandi abanyepolitike barabishe, abanyemari barishe, ndetse n'abo bayivugira barishe. Abagiye muri za Kamensi, ejo bundi twabonye umugabo watewe ibyuma kandi yaramanutse avuga ati ibintu bimeze neza. Ni ukuvuga ngo nta kategori n'imwe y'abanyarwanda FPR itaricamo abantu. Ubwo rero niho nshaka kugaruka mvuga ni aba bayishyigikiye, kuko mu bintu FPR yitwaza hari iryo terabwoba rituma abantu bavuga bati dufite ubwoba, hagahaguruka bakeya, abandi bagasigara bafite ubwoba. Nayo kandi igakomeza kubikoresha ko iyo bahagurutse ari batatu ifata babiri ikabafunga cyangwa ikabica kugira ngo abantu bagire ubwoba. Ariko byo ikabitizwamo umurindi n'abantu ikoresha mu kujya gukora ayo mabi, ndetse n'abitwe ko bayishyigikiye. Reka noneho tuvuge wenda ko bari mu Rwanda bashaka kuba bashyigikiye kubera ko bavuga bati mbona umugati, mbona akazi, mbone za privilege FPR itanga ku bantu bayihakirizwaho, mbona ibyo bintu. Ariko wowe utuye mu mahanga, apana amahanga yose, ibihugu tuvuge byifashije byateye imbere aho ubuzima bw'umuntu bwubakwa, inyungu ukura mu gukomeza gushyigikira sisiteme imariye abanyarwanda ku icumu, sisiteme nawe ishobora kukwica ejo bundi, inyungu ukuramo ni izihe? Ahangaha rwose abantu babitekerezeho, cyane cyane bari muri za diaspora babitekerezeho, maze bagerageze bakunda igihugu bya nyabyo, bavuge bati reka ahubwo dufatanye n'abandi kuzamura ijwi kugira ngo ibi bintu bikosorwe. Niba mwumva ko iyi FPR ifite ububasha, ubushobozi, ubwenge n'ubwitonzi bwo gukosora ibintu, rwose ni muzamura amajwi, murangura amajwi, mufatanye n'abandi banyarwanda, muyisabe kubikosora kandi izabikosora, twese nituyibisaba. Ariko igihe hazakomeza kuba igice cy'abanyarwanda bivuga ngo bimeze neza n'ikindi kivuga ngo bimeze nabi, tuzi neza kandi ko bimeze nabi, bizakomeza gutiza umurindi FPR, kandi uko murushaho kuyitiza umurindi ni nako nayo izagenda ikora mu bantu banyu. Twebwe twamaze kuyirwanya, twagiye ku mugaragaro, ibizaba byose turabyiteguye, natwe nibashaka guhangana natwe tuzahangana mpaka. Ariko noneho niba hari uburyo bwo kugira ngo iyi FPR yikosore cyangwa se icike intege mu mabi yayo, mubifitemo uruhare. Ariko urwo ruhare ntago mu ruhatirwa, ni amahitamo mugomba kugira, kuko amateka yatwigishije yuko iyo ibintu bihindutse abagize uruhare cyangwa se abatije umurindi abandi hari igihe bisobanura imbere y'amategeko cyangwa se bakisobanura n'imbere ya rubanda. Ibi rero nibyo twavuga, kuko bari abantu bafunzwe ntabwo ari ubwa mbere. Ari naho Jean Paul nawe bavuze ati duhora tubivuga, abantu bakavuga ati ntabwo bidutunguye. Yego ntabwo bidutunguye, ariko igitunguranye muri ibyo byose nuko bimaze imyaka 27 bikorwa,
bigakorwa hari igice cy'abanyarwanda kibisingiza kibishimagiza kandi nacyo baza bakagikoramo abantu bacyo. Muribuka abasirikare bakomeye bafunzwe, muza abantu bahoze muri FPR bishwe, abafunzwe, abari mu gihome, yewe kuko za perezida nta nubwo zakuzura kandi bakwica abantu bose ngo babamare, ariko rero abantu bahoze muri FPR banayiyoboye. Pasiteri Bizimungu abayabate yayoboye FPR. Ubwo rero abantu nibagerageze bitekerezeho baca akenge, bagira uruhare cyangwa se banatekereza uburyo bazagira uruhare nyarwo, uruhare rwiza rwo gutabara igihugu ndetse no gusiga umurage ku rubyiruko ruzakurikiraho kugira ngo igihugu gitekane kibe cyiza ku bantu bose. Jean Paul ndumva ari ibyo ngibyo nagira ngo nongereho, ubwo twakomeza ikiganiro. Murakoze. Ukoze bwana Ashire Kamana. Ndumva Emerance sinzi niba ari ikintu ugiye kongeraho mbere yuko nkora njya kuri ingingo ya kabiri. Hari akantu nashakaga kongeraho kugira ngo nkensisteho kuri ibi Ashire amaze kuvuga ati abantu ubwa mbere bafunzwe si n'ubwa kabiri, ariko kuri ibi ngibi barimo bashinja bariya abantu ngo barabashinja ko baza impamvu bataka gukora imyigaragambyo babaza impamvu y'ishimutwa, impamvu y'iburirwa irengero, impamvu y'iyicwa. Ariko reka vrema aka kantu nashaka kukongeraho kugira ngo bya bindi navuze nti FPR niyo iri kugenda yibutsa abantu yuko iduhagamye. None se aba bantu koko niba ibi bintu barimo barabitwibutsa, barimo barabibahimbira, niba banabibahimbira ariko barimo baranabyibutsa abanyarwanda. Abantu bo muri Darfur bamaze kwicwa ni bangahe? Abantu bo muri Darfur bamaze gushimutwa ni bangahe? Abantu bo muri Darfur murinzi bamaze kuburirwa irengero ni bangahe? Ibyo bintu kuki batanabyita naduha igisubizo cyabyo mbere yuko bafata abantu ngo babashire mu munyururu, ngo babashinja yuko babajije impamvu abantu babo bitwa cyangwa bagafungwa cyangwa bakaburirwa amarengero. Ako niko nashaka kongeraho Jean Paul. Urakoze cyane Merance. Kandi nk'uko nabivuze, buriya kunenga FPR akenshi bigamije mobilisation, ubukangurambaga. Namwe muri mu Rwanda mwacirwa imanza nka ziriya turimo kumva, naho ubundi si uko hari ikintu na kimwe ushobora kunsobanurira kigira logique. Nanjye nongereye ku byo wari uvuze cyangwa n'ibyo Ashire yavuze, yabaye ruriya rukiko ari manza zibera nk'aho muri Canada mutuye cyangwa se muri Amerika ntuye, ukaba ushobora kujya ari mu defense uriya gashabana gatera, yahamagara abo batangabuhamya, yabaza abo bantu babajije, akajya babaza ati igitugu kuki muri concerne n'igitugu, icyaha kirimo kuvanaho igitugu ni iki, mwemera ko igitugu kigomba kuguma, cyangwa se niba mutari igitugu niki gishobora gutuma ibintu nk'ibyo ngibyo bizana umuntu mu manza. Kuko niba ari igitugu cyo muri Tanzania, niba ari icyo muri Madagascar, niba ari icyo muri Mali cyangwa Malawi, ibyo ntabwo byazana umunyarwanda imbere y'ubucamanza. Ni ukuvuga ngo nabo ubwabo barirega icyo gitugu, ari naho bihana legitimite abakirwanya mu nzira z'ubwoko bwose, uretse noneho no mu mahoro. Reka dukore transition kuri iriya ingingo yindi nayo ifite agaciro cyane muri iki gihe turimo, ubwo FPR ibwira yirirwa ihungeta umugani wayo abanyarwanda bari mu mahanga, bari mu bice bitandukanye, bari diaspora ikusanya abayemeye, abayiyobotse ikabagira intore, abatayiyobotse ikabagira ibicibwa. Irabwira abanyarwanda gukunda igihugu, yafashe igihe ngo yahariye ngo ni ugukunda igihugu, patriotism. Yes, jewe nk'ibyo ari umpaye ububasha wabisimbuza yenda ibintu byitwa education civique, ibintu bya civic education, ibintu bijyanye no kubwira abantu role ya guverinoma, imiterere y'inzego za leta, uburenganzira bw'abantu,
ariko numvise mu byo barega abantu babarega ngo bavugaga ngo kubwira abanyarwanda kugira ngo bamenye uburenganzira bwabo. Mbabarira nawe umubwire nk'icyo cyaha cyangwa se nk'ibyo bintu bakavuga ko ari bimwe mu byo barega bari abantu. Mu byo barega harimo nuko bavuga ko bazabwira abanyarwanda bakoresheje za murandasi na za YouTube ngo gukangurira abanyarwanda kumenya uburenganzira bwabo. Ikindi kintu dukeneye kuvuga ni iki? Reka twumve izo contradiction ziri muri aya magambo ya Kabarebe James. Umujyanama wihariye wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe asaba urubyiruko rw'u Rwanda kwigira ku mateka y'urugamba rwo kubohora igihugu aho abarwitabiriye bari mu kigero cyabo kandi bagakora byinshi byatumye igihugu kimera uko kimeze uyu munsi. Ibi yabigarutseho mu kiganiro yahaye urubyiruko rw'abakorerabushake 52 bahagarariye abandi mu gihugu. Uwimana Emmanuel arakomeza. Urugamba rwo kubohora igihugu nirwo rwabaye urugero rufatika rw'ikiganiro ku gukunda igihugu, indangagaciro z'igihugu n'amahame n'imiyoborere n'ubuyobozi byiza. Umujyanama wihariwe Perezida wa Repubulika mu by'umutekano yahaye uru rubyiruko yasobanuye ko abarwitabiriye bari barangajwe imbere na Perezida wa Repubulika Paul Kagame bigomwe bumwe mu buzima bwiza bari babayemo, baza mu rugamba rwagombaga no gutwara ubuzima bwabo. Ibyo byose barabyirengagije kubera gukunda igihugu, bagera naho binjira mu rundi rugamba rwo guhagarika jenoside batari biteguye. Guhagarika jenoside ntabwo byari mu bubasha bw'ibihumbi 19 bya RPA vis-a-vis ibihumbi 50 bya FARC na 30 bya gendarmerie n'intera hamwe zari structured kuva ku national level kugera kuri civil. Decision yo guhagarika jenoside ni decision ya leadership. The will nicyo DRPA yasabwaga: high level sacrifice, high level patriotism, discipline, resilience, brevity. Ibi byose byaturukaga ku buyobozi bwiza bwari burangajwe imbere na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, aho yabaye urugero rwiza n'umuyobozi mwiza. Niba one single leader ashobora kuza agahindura imitekerereze n'imyumvire n'imikorere y'abantu bari ku rugamba baraswa bapfa, akabahinduramo imbaraga just kubera ko we atekereje ukundi, ubwo murumva leadership ikivuze. Leader rero nushobora guhanduringa ibintu byinshi cyane simultaneously. General Kabarebe abwira urubyiruko ko kuri ubu ibijyanye n'imiyoborere n'ubuyobozi byiza atari byo kumva mu magambo gusa, ngo ahubwo barabyibonera. Leadership na good governance na values nta handi mwazikura kuko you live it. Zarabonkeje, zirabakujije, murazibona. Mushatse mwakwandika igitabo kuri leadership, kuri good governance, mukabisakaza hose kandi mubikotingira, mubikura aho mubibona. Rumwe muri urubyiruko rurahamya ko rwakuye amasomo akomeye muri iki kiganiro. Ikintu cya mbere navuga nakuyemo gikomeye ni indangagaciro z'umuyobozi mwiza. Uko turi hano muri uyu mwiherero turi abayobozi b'abandi, rero utazi icyo ugomba gukora nk'umuyobozi biragoye ko abo uyoboye nabo bashobora gukora ibyiza. Nk'umuyobozi rero nabonye ko ikintu cya mbere ni ugufata icyemezo. Umuyobozi n'ufata icyemezo nuko bimaye umwanya wo gusubira inyuma ngatanga inama ku rubyiruko bagenzi banjye yuko bagomba kwitanga ndetse bagakunda igihugu cyabo, ntibakibemo nk'abagikodesha, igihugu bakakibamo nk'inzu yabo. Biteganijwe ko ibi biganiro by'iminsi 5 uru rubyiruko rwahabwaga bisozwa kuri uyu wa kabiri baganira n'umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda Uwimana Emmanuel, televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Musanze. Tangira iki kiganiro navuze ko gutuka Kabarebe ari fair game kubera ko nawe n'ubundi aratukana, ariko by'umwihariko ntabwo ari inkuru y'ingiyi, ni ukwereka uburyo nyine uyu na Kagame nta n'ikintu kindi amukeneye muretse kuza kumuvuga amuvuga imyato n'ibigwi nka biriya. Reka wumve aho yavugaga ubundi anenga abandi bakora nk'ibyo ibijya gusa n'ibyo FPR yakoze byo gushaka kugira ngo u Rwanda rugira hazaza heza. Yewe yarantutse avuga ngo ni akantu. Reka mwumve muri ayo magambo. Ngo muba muri Amerika ntigashobora no kugera aho ngaho bavuga ko bohereza abantu. Banza ntaharenze aho urashaka kugira ngo babwire aho yavugaga ngo bagashira ngo nibwa. General James Kabarebe yafunzwe ejo
umenya ngo yakoze iki ejo bahora bambindurira ibintu yafunzwe nibo bazafunga buriya kakayumba kazaza rimwe muzakabona hano muzakabona kandi kazaza kabona n'abandi buriya bwa Jean Paul ngo buba muri Amerika ntigashobora no kugera aho ngaho bavuga ko bohereza abana reka nze ngarukira ahangaha ntabwo byari kuri gahunda y'uyu munsi ariko birajyanye n'ubwo yenda zabigarukaho ikindi gihe bijyanye n'ibyo bintu bariho babwira urubyiruko mwumvise ko byinshi bishingiye kuvuga ngo Kagame yaritanze baretse ibyo barimo bajya kubaho mu buzima ngo butari bwiza ibintu nk'ibi ariko bakavuga ko byari bikwiriye igihe RPA na RPF babikoraga ariko abandi bidakwiriye ni ukuvuga ngo byari legal ndetse binakenewe mu gihe cyabo ariko igihe bo bakora ibiri hanyuma ya Habyarimana nta wundi muntu ukwiriye kubitekereza byari ibya RPA gusa abandi muzapfe mwimenye mwiyahure ntabwo ibyo twarwaniye nyine twebwe twari tubifitiye uburenganzira ariko twebwe ntabwo mubifitiye uburenganzira ndagira ngo ngaruke gatoya mbere y'uko Ashire nguha ijambo ku bintu byatumye FPR ihaguruka igafata intwaro ntabwo ari ukubivuga ngo mbitangire oya ni iminota 2 niba myinshi nayo kandi ntabwo nibaza kunyigeza mu byo FPR yavugaga harimo ikintu cyo kuvuga ngo ni ukubohora u Rwanda n'uyu munsi niko bivuga urugamba rwo kubohora u Rwanda muramwiyumviye ariko abivuga bakavuga ko Habyarimana yari yaragize igihugu ngo ni icy'abazungu yarakigurishije ibyo ni ibintu no mu ndirimbo za gisirikare twaririmbaga ibindi ngo nuko ngo afite akazu abantu bakeya cyane nibo babona ibyiza by'igihugu mumbwire niba ibyo bintu uyu munsi abarubirwanije niba bireba bakavuga bati iyo tubimenye ko ari uku byari bimeze niba koko twari kuzafata imbunda cyangwa se twari kujya gucika amaguru hejuru y'ibyo ibintu bijyanye ubwo ibyo ngo byari nepotism n'ibikubiye mu kintu bise nepotism gukunda kana ka mama abiwacu ibyo ntabwo ku kintu kijyanye n'ibyiza gihugu ntabwo bisaranganyijwe kwa Habyarimana wakwibaza ibyo mwisa kubohora mwabohoye iki ntabwo ibyo byigeze bibaho igikimenyane ibyo kudasaranganya umutungo w'igihugu igihugu kitagendera ku butabera igihugu kitagendera kuri demokarasi nako kitagira ubutabera kitagendera kuri demokarasi igihugu gifite impunzi hanze ibyo bintu uwabyise kubohora uyu munsi iyo mvugo jewe ndibona avuga ni FPR nafashe ubutegetsi ariko sinakujya nibeshya ngo ni nongere mvuge ngo kubohora u Rwanda mwarubohoye iki iyo uvuze ngo kubohora u Rwanda uyoberwa kubohora icyari cyo uramutse ushatse gukoresha yenda muri 1994 jenoside itangira FPR yagira legitimite yavuga ati nari ngiye gukiza u Rwanda jenoside ariko mwibuke ko urugamba rwa FPR rutatangiye muri 1994 nta kintu ro mwarubohoye mwararuboshye abasirikare bo baranabivugaga bati twabohoye abandi turiboha niko bari abasikeje bavuga abasirikare bonyine ko n'intambara ikirangira babonaga ko yamatunda bababwiraga ntayo babonye yarafite bakeya ariko uko igihugu kigenda kiyongera nako uko iminsi igenda yiyongera FPR ikomeza kuganza mu butegetsi niko bagiye babona ko ahubwo bakiboshye kurenga uko Habyarimana yari yarakiboshye ibyo mbishimangira nkanabisubiramo inshuro magana ushaka kumburanya azaze dukore deba ahangaha maze atange ibimenyetso nanjye ntange ibimenyetso u Rwanda nyuma ya Habyarimana rwaraboshywe I don't care rwose wavuga ukundi azaze tubiganire ntabwo FPR yabohoye u Rwanda ntibazongere kubivuga FPR yaboshye u Rwanda kurenza yenda bya bindi bita ngo nukuboha noneho bakadanangira baradanangiye nta kintu na kimwe mu byo bavuze gito ko kubohora u Rwanda bakosoye ahubwo bongereyeho ayandi manyanga atarasanzwe ahari kumva rero ujya imbere y'abana nk'abariya
ukababwira nababwiye ko ntashaka gusubira mu ngamba za FPR icyo yavuze igiye gukiza u Rwanda ibyo yise kubohora n'ukuntu yaferinze miserably yaferinze miserably nabi cyane gutsindwa ku rwego ruri munsi ya F. None Ashire wowe wabyumvise iyo agiye Kabarebe agiye akavuga amagambo nk'ariya akavuga ati mushaka mwandike igitabo umuntu bahamagaye ngo aze kubwira urubyiruko ibyo bita gukunda igihugu. Ese ubundi ntiwanakwibaza impamvu bavuga bati uyu munsi ni Kabarebe ejo bizasozwa na Munyuza Dan. Ese gukunda igihugu bisobanuye iki? Bisobanuye ko ari ukuba RPR yo bababwira gukunda igihugu, nta bandi baba civilians, economists, abantu bandi baba historians, abantu bize histoire n'abandi. Kuki abo ari bo highlights ari bashyirwa imbere kuza ngo gukunda igihugu? Ariko ngewe ndagira ngo Ashire niba nawe wabyumvise reaction yawe kumva uza kubwira urubyiruko ngo gukunda igihugu warangiza ukaza ukabwira ngo gukunda umuntu umwe. Kagame yaraje ngo aduhinduramwe imbaraga. What? Ngo turiho turi ubushwiriri umuntu umwe akaza akaduhinduramwe imbaraga, hanyuma si igihugu kivuze iki? Gukunda igihugu bimaze iki? Mwavuze gukunda Kagame ko ari uduha imbaraga, uduhinduramwe imbaraga, dore ko ari ngo transformamwe imbaraga, turi ibigware turi ibihumyo. Ariko uzabe igihumyo wenyine Kabarebe, niba ari we yahindiyemo imbaraga yenda wari uri lazy cyangwa se utazifite, ariko ntukabifate ko abantu bose bahindurwa basubizwa imbaraga na Kagame. Ashire reaction yawe. Urakoze Jean Paul. Birasekeje ariko igikomeye cyane no binababaje cyane ibibera muri kiriya gihugu, ibikorwa n'iyi FPR. Nanjye nahoze nibaza kare ariko ubundi ko bajya kwigisha abantu ngo patriotisme kutibohereza Kabarebe cyangwa Munyuza, nta bandi bantu bazi patriotisme bari mu Rwanda bagombye kohereza, usibye ko nge nemera ko niba banahari nta bwisanzure bafite kuvuga patriotisme nyayo. Jean Paul wanyemerera kenshi iyo ushaka kuvuga ingingo ikomeye nk'uko nguko mbanza no gushaka gusobanura neza aho bituruka naho bigana kugira ngo abantu bumve neza igitekerezo mba ntanga. Ubundi patriotisme turabizi ko ari ugukunda igihugu. Hari n'abantu bavuga mu gifaransa bati la mère patrie, ni ukuvuga ngo gufata igihugu cyawe nk'umubyeyi wawe, nk'umubyeyi wakubyaye. Ibi kandi kugira ngo abantu babivuge gutya birakomeye kandi bifite uburemere abantu batakwirengagiza, kuko hari isano rikomeye hagati y'ubutaka n'ubuzima. Simitinda wenda niba ngombwa nihagira abantu babibaza tuzakora ikiganiro mbisobanure, ariko ubundi ubutaka ku isi yose nibwo buvamo ibitunga abantu n'ibitunga tuvuge abana b'igihugu, kuko ubwo turavuga patriotisme no gukunda igihugu. Gukunda igihugu bivuga gukunda aho hantu wavukiye, ukanakunda abahakomoka bose, kuko mu by'ukuri muba musangiye ubwo butaka. Bivuze mu yandi magambo musangiye icyo gihugu. Gukunda abanyagihugu rero basaba ku buyobozi bwiza, si ukubabwira ngo urabakunda cyangwa se kubahobera cyangwa kugira iki, ni ukuyobora mu buryo wubaha ubuzima bwabo. Ni ukuvuga ngo kubaha ubuzima mu by'ukuri ni ugukora uburyo bushoboka bwose kugira ngo imiyoborere ufite muri gahunda ize ibashe gukemura ibibazo birebana n'imibereho myiza y'abanyagihugu bose, kandi bigakorwa nta kuvangura na gatoya kubonetsemo. Ibyo nibyo twakwita patriotisme ku buyobozi. Noneho ndashaka kugira ngo hari igihe tunenga iriya leta kariya gatsiko, abantu ngo muranenga gusa ngo ntimuvuge ibyiza, ariko ndagira ngo nsobanure neza iyo tuvuze ngo imibereho myiza y'abaturage cyangwa se ibibazo by'abaturage ni kugira nk'umutungo bwite, kuko igihugu ni icyacu twese, ubutaka ni ubwacu nk'uko nari maze kubivuga. Hari ukugira amahirwe angana yo kubaho no kwibeshaho,
kugira aho utura, kugira ibyo urya, kugira uburenganzira bwo kwiga, kuvurwa, gukora, mbese kugira umurimo wakora ugutunga, kwishima. Mujya mubona ibyegeranyo bisohoka bavuga bati mu bihugu bifite abaturage batishimye ku isi u Rwanda ruri muri bitanu bya nyuma. Kugira amahoro, kugira ubwisanzure, kugira uburenganzira muri rusange n'ibindi n'ibindi. Ibi nibyo bibazo by'abanyagihugu, nibyo bibazo by'abaturage, ni nabyo abantu bakora kinyamwuga, donc abantu bakora abaprofessionnel cyangwa se abantu b'abascientifique, ni ibi ngibi bashingiraho kugira ngo bavuge bati abaturage bose bazabana mu mahoro mu gihe bafite amahirwe angana yo kwibeshaho no kubeshaho bagenzi babo. Ibi nibyo bashingiraho kugira ngo haze amahoro, nibyo bashingiraho kugira ngo buri muntu, buri muturage mu nshingano ze, yaba abakora n'abadakora, buri wese yuzuze inshingano ze. Ariko iyo tugiye kureba ibi bintu by'imibereho myiza y'abaturage bijyanye na patriotisme, usanga muri make ari ibintu wavuga ko bigomba kurangwa mu buyobozi bufite gahunda cyangwa se twafite na projet de société yo gusaranganya ubukungu, kuko biraza guhura nuko patriotisme no gukunda igihugu gifite ubutaka twese dusangiye. Ubwo gusaranganya ubwo bukungu mu buryo bungana nibyo washingiraho ko buri munyagihugu yishimye, buri munyagihugu abayeho mu buryo ubuzima bwe bwubashywe, ibyo bita respect de la dignité humaine. Mu yandi magambo ni ukugira ubuzima bwubaha ubuzima, ni ukugira ubuyobozi bwubaha ubuzima bw'umunyagihugu uwo ari we wese, kandi byanarengaho nk'uko aho isi igeze n'ibidukikije nabyo bikubahwa, ndetse n'umutungo rusange w'igihugu nawo ukabumbatirwa. Ibi ngibi byose ishyaka ryitwa Front Patriotique Rwandais, sizo ukuntu nabyita mu Kinyarwanda, muramfasha niba rigira izina mu Kinyarwanda, ariko ubwo nabyita ko ari nk'ishyaka ry'abantu bitwa ko bakunda u Rwanda, kuva ryashoza iyi ntambara yo gufata ubutegetsi, ibyo bise kubohoza abanyarwanda no gukemura ibibazo ngo karande by'abanyarwanda, ariko mu by'ukuri icyagaragaye ni uko bashaka gufata ubutegetsi. Ibi byose bijyanye n'ibyo bagiye bavuga hirya no hino, kuko no muri diplomasi bagiye bakora, bagiye bitwaza ko ngo bashaka kubohora abanyarwanda. Nta na hamwe bigeze bavuga ibindi bitari abanyarwanda, bitari no gukunda igihugu cyabo. Ariko icyo bakoze ni amahano, aribyo nshaka wenda kuvuga nihuse. Ni byinshi cyane, ariko murambabarira mvuga ibyo numva binje mu mutwe. Hari ukumena amaraso y'abanyagihugu, abanyagihugu b'icyo gihugu uvuga ko ukunda. Hari ugupfusha ubusa ibitambo by'ubuzima bw'abitangiye urugamba bashoje bavuga ko baje gukemura ibibazo, ariko mu by'ukuri bashaka ubutegetsi. Kuzuza u Rwanda, ni ukuvuga ngo kuzuza ubutaka bw'u Rwanda amaraso y'abana rwabyaye, gukoresha imisoro y'abanyagihugu mu mabi. Ubwo turacyavuga abo bantu bavuga ko ngo bafite patriotisme. Gukurikirana abaturage cyangwa abanyarwanda b'inzirakarengane mu buhunzi, bakabica, abandi bakababeshaho nabi cyane. Hari ukwica abana b'u Rwanda bari barufitiye akamaro nyako. Aha navuga abishwe benshi cyane, ba Rwangabo, ba Kizito, ba Gasakure, abanyamakuru bakoranaga ubunyamwuga, Rwigara n'abandi banyemari bari batunze igihugu, kubiciraga imisoro myinshi cyane kandi bagatunga n'abantu babakorera. Abo bose bari abapatriote nyabo, ariko ishyaka ryitwa Front Patriotique Rwandais ryarabishe. Hari ukwita abakunzi b'u Rwanda ba nyabo ibigarasha, ibipinga, abanzi b'u Rwanda. Muribaza ukuntu ushobora gukandamiza igihugu cyakubyaye maze abagukebura ukabita ba ruharwa. Iyo ni patriotisme kuri bo. Niba barayize niba batarayize simbizi, ariko bo babyita patriotisme. Aribyo navuze kare, ibintu by'abantu biracuramye byose. Igihugu cyagombye kurangwa n'ukuri, ariko mu by'ukuri bakimakajemo umuco wo kubeshya. Igihugu ubundi abantu bakunda
cyagombye kurangwa n'umunezero umudendezo w'abaturage bose ariko murabona ko u Rwanda rurangwa n'urwikekwe ntibindeba za Munyangire Nzaramba n'ibindi n'andi makuba menshi cyane igihugu cyagombye kuba gitanga abanyarwanda bize kandi bakora kinyamwuga professionalism ariko kirimo badugiteri bahakirizwa abandi bari mu bintu by'amatiku n'ubujajwa ndetse n'abandi ubona bakora ibitandukanye n'indangagaciro z'umwuga wabo aho usanga umupolisi ushinzwe kurinda abaturage bica umusirikare ushinzwe kurinda igihugu yica abanyagihugu kandi bagateza n'umutekano muke mu bindi bihugu uwaho umuganga ugomba kuvura abantu atanga utuzi umuganga ugomba gufasha abantu bafite ibibazo byo mu mutwe akabatera inshinge z'inguto n'ibintu bikabije ubwisanzure muri kiriya gihugu busigaye mu bintu bike cyane nko kubeshya ubusambanyi n'indirimbo z'urukundo muzabirebe nta bindi bintu abanyarwanda bisanzuramo neza atari ibyo ngibyo yewe n'ibintu ibintu by'imikino nka football urugero mwabonye uburyo abasirikare babyijandikamo abasifuzi bagaterwa ubwoba hanyuma amakipe amwe namwe agakumirwa kurenza ayandi kuko hari ikipe y'abatoni yitwa APR urubyiruko narwo nk'uko mwabibonye Kabarebe yigisha urubyiruko si ubwa mbere hari abandi igeze kubwira ngo abantu bitwa ngo bafite amazina arangizwa na mana ngo bose ngo bose ngo nabanze b'igihugu ngo nabana bagomba kurwanya muribuka Kagame ahura nawe n'urubyiruko ati mugomba gusaba imbabazi mu izina ry'ubwoko bwanyu bwishe ibi ngibi binyibutsa za documentaire nagiye ndeba kuri Hitler uriya Hitler ajya kurangira ubutegetsi bwe bujya kurimbuka nawe kandi mbere yuko yiyekura yari yagannye urubyiruko ndetse mu mashusho ye ya nyuma bamubona i Berlin arimo gusuza urubyiruko ko abona nubwo bari urubyiruko bari abana b'imyaka 10-12 urubyiruko rwari rwarashiriye ku rugamba ibi rero ni ibigaragaza abanyagitugu ko bose bafite aho bahurira mu busazi bwabo kandi bakagira n'aho bahurira iyo bageze mu marembera kuba Kabarebe Munyuza wavuga ko begereye buriya butegetsi begereye ya system nk'uko abitwa ba Goebbels ba Göring bari begereye Hitler bose urabona ko bakora kimwe bashaka kugana urubyiruko kuko bavuga bati urubyiruko reka turuvugishe abantu bavugisha ukuri bari hanze cyangwa bari mu gihugu batazabageraho bakabwiza ukuri tukababura nicyo bagamije nta kindi ariko biranagayitse cyane kandi ahangaha sinshaka gusetsa abantu cyangwa gukora nk'ikintu kimeze nka komedi ariko ni ikintu cyanjemo ndagitekereza kandi numva ko uko bimeze mwibaze uru rubyiruko dufate wenda nk'abana bavutse muri 1994 bafite imyaka irenga 30 abatarabashije kuva mu Rwanda ngo babone ibindi babone ubundi buzima babone ahandi uko hayoborwa kuri bo bazi ko FPR ari umubyeyi kandi mu by'ukuri ari bihehe mwibaze kubwira bihehe ngo wa mubyeyi we ukanabyina ukizihirwa wumva ko bihehe ari ukesha kubaho mu gihe kwibikiye ngo izakuje igihe kigeze ni ibintu bibabaje cyane kuko niko bimeze FPR nta mushinga n'umwe mwiza wungukira abaturage ifite imishinga yose yungukira agatsiko mu nyungu zabo bwite nta kindi abanyarwanda ni business sinshaka gutinda kuri ibi ngibi bya patriotisme ariko reka ngire icyo mvuga ko ntago tujye tuvuga ngo tubanenge ngo turekere aho ngaho twe twizera yuko imbaraga z'ubumuntu zigomba kuzaganza izo mbaraga zabo z'urwango z'igitugu kandi twiyemeje kujya muri uru rugamba kuko dukunda igihugu bya nyabyo iri ni isomo turi mu gutanga ni n'ubutumwa turi mu guha FPR n'agatsiko kayoboye ndetse n'abantu bose bashyigikiye FPR
mutwita ibigarasha mutwita abasazi, bamwe batubwira ko turi abiyahuzi, abandi batubwira ko ngo twihebye, ngo dufite ibindi bibazo tutazi ibyo ari byo, ariko nagira ngo babwire ko kuri twebwe ibi dukora ni ukubera ko dukunda igihugu bya nyabyo, kuko sinzi umubare wacu ariko abenshi batuye mu bihugu byateye imbere nta n'ikintu babuze mu buzima bwabo. Turakora turitunze, ntabwo dusabiriza, dufite n'imishahara ibasha kutubeshaho neza, tukabasha kwiha ibyo twifuza bishoboka byose. Ntabwo rero ibi dukora tubikora ku zindi nyungu zitari zo gukunda igihugu. Ibi ngibi mubimenye ni uko nk'uko bimeze. Ikindi, ntabwo twifuza ko ibitambo FPR yapfushije ubusa yitwa ko iri ku rugamba rwo kubohoza abanyarwanda no gukemura ibibazo bikomeye by'abanyarwanda. Ntidushaka ko ibi bitambo byose kuva muri 1990 ikubita udufuni, yica abantu mu nkambi, yica abantu iyo za Ruhengeri, Byumba muri Kongo, jenoside yabaye, kuko bagomba no kuzasobanura impamvu bahanuye iriya ndege bazi ingaruka zirimo, bagomba kuzasobanura impamvu oni yashatse gutabara abanyarwanda bakitambika bakabyanga. Ibi byose ni ukuri kuzwi tuzi, kandi badashobora kuza ngo batubwire yuko tutabizi cyangwa se ngo babitwibagize. Ni ukuvuga ngo ibi bitambo byose ntabwo tuzabipfusha ubusa, nk'uko FPR igenda ibikora buri munsi kandi igenda ibyongera imena amaraso y'abantu. U Rwanda rero twifuza ni u Rwanda tuzagaruramo ubumuntu. FPR yarwijeje ariko ikaruzanira imiborogo, intimba, amaganya, inzara, urwango, ubwicanyi n'andi makuba ndengakamere tubona. Abatwumva abadukurikiye, kuko iki kiganiro cya igihe ni ikiganiro dusa nk'abakebura abanyarwanda, duhwitura abanyarwanda, ariko ni n'ikiganiro dushobora kuvugamo twebwe nk'abari mu runana. Reka nduvugire, nubwo atari wo mwanya urambabira Jean Paul nibye iminota, reka nduvugire, ariko babyumva abanyarwanda badukurikiye ko nta kintu tugamije. Urugamba turimo ni urugamba rwo gukunda igihugu bya nyabyo, kandi bivuze ko gukunda igihugu bya nyabyo ni gahunda z'ubumuntu zigamije kuzamura imibereho myiza y'abaturage, nta kindi tugamije. Kandi uburyo bwose bushoboka bwo kugira ngo tubigereho tuzabukoresha, kuko agatsiko kayoboye FPR ntabwo katurusha ubwenge, nabo kagiye gashimuta cyangwa se karukirita nk'abo ba Evode. Hari abantu bagaragaraho ubwenge, ariko kugira ngo ugire ubwenge bwo mu ishuri bungana kuriya maze ujye gukorana n'abantu babagizi ba nabi, nibaza ubwenge aho bushingiye. Sinshaka gutukana ariko nuko bimeze. Ubwo rero ndangiza ndagira ngo iki kintu cya patriotisme abanyarwanda bose muri rusange bajye bafata umwanya babitekerezeho. Ubwo ndavuga abanyarwanda bose, ntago mvuga abantu barwanya cyangwa se banenga leta. Ndavuga buri munyarwanda wese wumva radiyo iteme, buri munyarwanda wese udukurikira azicare afata umwanya niyo yaba iminota 20 cyangwa 30, atekereze kuri iri jambo ryitwa patriotisme, aritekerezeho neza mu buryo bwose bushoboka, hanyuma agire amahitamo ajyanye n'ibyo yatekereje bya patriotisme byo gukunda igihugu bya nyabyo. Umuntu ukunda igihugu bya nyabyo ntashobora na rimwe kwitwara nk'uko agatsiko kayoboye u Rwanda, agatsiko kayoboye FPR kitwara imbere y'abaturage aho kamena amaraso yabo buri munsi. Ndumva ari aho ngaho narangiriza kuri ibyo bya patriotisme. Jean Paul, murakoze. Urakoze cyane Ashire. Ndagira gusa ngo mu igihe warimo uvuga hari utuntu nakurikiye, ndavuga ntugira amahirwe ko uri muri Canada. Wavuze ngo hari abantu bafite amazina bavuze ko bagomba guhita baba icyaha, ngo bari bitwa bamana. Nahise ngutekereza bavuga ubu ngubu nawe uri muri gereza kubera ko izina ryawe. Ikindi cyaha numvise wakoze muri intervention zawe nuko
ngo wasomye igitabo cya Hitler ukuntu yajyaga guhirima wumva ko bijyanye n'abariya bagenzi bawe bandi bakora abantu bumufatanyije abafatanyacyaha bawe nabo abo mwasomye ibitabo by'ibitugu bihirima ariko hari ibintu n'ubwo ijambo Jean Paul nasomye n'ikindi gitabo cy'umugabo w'umutsare wayoboye Uburusiya yitwaga Ivan le Terrible. Uwo mugabo naramusomye mbona ni impanga ya Kagame, ababyumva bazagende bakurikira icyo gitabo cyangwa iyo documentaire bazasanga ntababere. Hari ikintu wavuze ku bya ONU na FPR njya mbyumva ariko nanjye nkeneye kuzabisoma ariko muri context broad kuko ahubwo giye ntekereza yenda nko kuvuga uti ONU na FPR bari bafitanye yenda amasezerano nubwo nabyo ntabyo nzi ariko byaba bisobanuka kuko nibaza ukuntu FPR yaba ifite ububasha niba ONU yari ifite ububasha gutabara abantu iyo harya ko bari bafite Romeo Dallaire mu gihugu imbere isaba ite FPR ububasha bwo gutabara abantu ngiye icyo kintu ntabwo njye gisobanukiwe njye ntekereza ko yes FPR ishobora gushyiraho threats zayo ikavuga iti twebwe tugiye kurwana nkundura uzatwitambika wese tuzamurasa ariko urabizi ko iyo ONU n'amahanga adashyigikiye imitwe runaka kuyakomanyiriza kuyaburizaho izakura intwaro kubuza ibyo bita za travel restrictions ibyo bita za asset freeze ni ibintu biri mu bubasha bwabyo yewe biriya bintu byenda twaza ntabwo ariyo gahunda y'ikiganiro cyacu no ubivuzeho ariko ndabizi ko yes abantu nk'aba ndumva ari Mushayidi na Gahima bakunze kuvuga bati bagiye gukora ubusabe bavuga bati ngo ntibintervene ariko jewe ngasanga ntabwo FPR yari ifite ububasha bwo kuvuga ngo ntimwintervene icyambere cyo ntabwo ari igihugu FPR ntabwo ari igihugu yari umutwe w'abarebera abantu bafatwaga nk'abantu nyine bateye igihugu kiri souverain nk'u Rwanda noneho kuba rero bakumva ntibumve izindi mpande nabyo ashira ibyo wabyibaza ariko tuzabigarukiye mu biganiro yenda nko muri tuganire aho twaba dukora deba cyangwa se n'ibiganiro birambuye kuko ndabizi ko bihari ndabizi na opinion ya FPR kandi koko yarabivuze ariko wowe ubisubiye inyuma bavuga uti FPR yari igiki cyabuza amahanga yose kwintervena babifitiye ububasha FPR ifite yihe role yihe na site nako na site muri ibyo ndafata amasogo na 30 gusa ibyo uvuze ni ukuri niko bimeze ntabwo FPR ifite ubushobozi bwo kuvuga ngo turabyanze hoya ahubwo nyine harimo ukuntu bakoranaga cyangwa bumvikanaga nyine kuko hari za lobbying ziba zakozwe ariko icyo nashaka kuvuga nuko ibyo bintu bagiye banditse urwandiko rujyanwa muri ONU sinzi uburyo babyumvikanyeho hagati yabo kugira ngo babikore ariko nebra nanjye nkuko nta bushobozi yego waruvuze ibyo bavuze nabyumvaga ariko nta FPR yibeshye ikarasa no ku gifaru cya ONU cyangwa igahanura nk'indege nka helicopter yayo yari kuba isomye urupfu biba birangiye yego byari ikinamico ariko icyo twakwibaza buriya ni ukuvuga ngo kuki itabisabye ahubwo none ikajya kubyanga nabyo ni ikibazo wakwibaza ibyo ni ibiganiro birebire kandi n'by'ukuri ibyo uvuga nibyo nako twaranabivuze kandi tubigarukaho inshuro nyinshi FPR ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu icyo ntabwo ariyo priorite ntabwo ari cyo yarishyize imbere ibyo kuvuga ngo abantu barapfa ibyo ni ibindi tuzabigarukaho ndibaza ko mugenzi wacu atasinziriye Madame Emerance reka tumuhe ijambo nadusoreza kuri iyi ngingo Emerance nagiye ngaruka cyane ku byo kubohora igihugu Emerance urahari reka mbanze menye ko nahari ndahari nagiye ngaruka cyane ku byo kubohora igihugu nkavuga ko byanze bikunze FPR ntiyabohoye igihugu ntikabeshye yafashe ubutegetsi cyakora ntabwo ndagira ngo ntazumvikana nabi simvuga ko nta mpamvu yo kurwanya MRND yari ihari impamvu zari zihari jewe ku bwanjye imbivuga ndabisubiramo ndabivuga ko MRND nayo yari ifite impamvu kazazindi z'abarafinda 200 zo kuyirwanya ahubwo abavuze ko bagiye kuyirwanya icyo nangira ntanahakana ngasizora ko itigeze ibohora igihugu ahubwo yakidanangiye yakiboshye
nuko za mpamvu zose yashyize imbere yazisubiyemo uko yazivuze, haba gusa ko kuvuga ngo havuyeho Habyarimana hagiyeho Kagame, ndetse kuri izo mpamvu zimwe ahubwo FPR ikora hanyuma ya MRND. Ibyo kuvuga rero ngo iyo mvugo ivuga ngo babohoye igihugu, nibajya bavuga ngo babohoye igihugu bajye banavuga bati twaciye ikimenyane, twavanyeho iyo nepotisme nyine cyangwa se kana ka mama, demokarasi ubu ngubu birarambye mu Rwanda, ubutabera twashakaga twarabubonye, abaturage barabufite. Ibyo rero nzakomeza kubiyirega kandi n'ibishinja kandi mfite ibimenyetso bihagije. Emerance, ndabizi ko nawe ufite ibitekerezo byawe kuri iyi ngingo, udusoreza ijambo ni ryawe. Nari nakubwiye ngo ujye umpa ijambo bwa mbere, kuko iyo muvuze mwembi ntabwo mbona icyo mvuga, asire byose yabirangiye. Ashire yakoteye rero ubwo birumvikana. Nabumvise cyakora ashire ibintu yavuze nzamubwira ambwire uburyo nabyandika kuko biraryoshye ukuntu yabyoruganije. Okay, reka njye ku kibazo warumbajije. Hariya nanjye ntumva muri iriya audio bavuga ngo kubohora igihugu, nahise nandikaho ni cyangwa kukiboha. Ibyo nawe wakunze kubigarukaho cyane. Ibyo kubohora igihugu nkanjye uri w'umuresikape, nkanjye wari mu gihugu imbere iriya ntambara iba, icyo ni ikibazo. Iyo iryo jambo iyo rivuzwe jewe nkubwije ukuri Jean Paul ndarwara, icyo twita kurwara. Biriya bintu bavuga ngo FPR ngo yahagaritse jenoside, numva ari ukudukina ku mubyimba twebwe abitwa ko twarokotse. Ese reka mbabaze, yewe yenda ntabwo nari umuhanga muri matematike, ariko uyu mubare ni umubare woroshye cyane, ni umubare woroshye cyane. Nawe umbwire Jean Paul, mbere igihe FPR yateraga mu gihugu, abanyarwanda bari muri za miliyoni 7 n'ibihumbi nka 800. Ntabwo iyi mibare ntabwo ari ukubeshya, kuko umugabo wanjye yakoraga muri statistique nayikonfirime. Donc abatutsi muri izi miliyoni 7 n'ibihumbi 800, abatutsi bari 14%. Mumbwire niba harapfuye abatutsi miliyoni, abatutsi bavuga barokotse n'abahe, ni bangahe, n'abahe? Iyo jenoside bahagaritse, bayihagaritse ngo abatutsi bari barimo bakiza n'abahe, ko abatutsi bagomba gupfa bose bari bapfuye? Turebye burya, reka ni ukuri babwiye, ugereranyije abatutsi bapfuye n'udututsi twagiye turokoka, twararujwe mu mirambo, bari bagize ngo bapfuye. Abo ngabo ntabwo ari byo bintu FPR ikwiye kwirata ngo yarokoye abatutsi. Nta mututsi yarokoye. Jenoside yarakozwe, jenoside irarangira kuko abatutsi bari barangiye. Jewe niko mbibona, kandi sinzi niba hari n'umuntu ushobora kubona argument iruta iyanjye, kuko nta abatutsi barapfuye. Twe twari duhari. Iyo utekereje abantu bose wari uzi, ingo zose z'abatutsi ukazizunguruka ingo nka 10 na zingahe zose ugasanga hararokotse umuntu nk'umwe, nabo warokokeye mu mirambo, nibwo wumva yuko mu by'ukuri abatutsi barokotse. C'est insignifiant. FPR iki kintu cyo kuvuga ngo yahagaritse jenoside izagihagarika, izagikireke, kuko nta jenoside yahagaritse. Jenoside yarayikoze, nako jenoside yarakozwe, jenoside irarangira, nta muntu wayihagaritse. Hari icyo mwari muvuzeho muvuga ngo
muri mwarigumanta na shire nanjye numvise ntabwo nabyumvise vuba aha ngaha ntabwo nari mbizi kuriya bavuga yuko ngo FPR yanze oni yashatse kuyihagarika FPR irababuza ngo niba ibyitambikamo ngo uza kubyitambikamo wese iramurasa ntabwo mbizi ariko icyo kintu cyarambabaje usibye yuko jusqu'à preuve du contraire jewe nahise mbyemera kuko uburyo FPR yafashe abatutsi yasanze muri kiriya gihugu uburyo umuresikape afashwe ubu ngubu jewe iyo verisiyo yuko yaba yaranze yuko jenoside ihagarara kandi yarashoboraga guhagarara abatutsi batarashira jewe nayemera malheureusement jewe nayemera kuko ndafatira ku buryo umututsi FPR yasanze muri kiriya gihugu utwo tututsi twagiye dukirira mu mirambo uko bafashwe turabibona ibica buri munsi sinzi niba hari ikindi kintu narenzaho kuko ndabona ikiganiro cyabaye kirekire ariko kuri iyi ntuza kuri iyi formation iriyoza bwonko jewe niko nigita uriya kabarebe yahaga bari abana ikintu navuga hari aka video ejo bundi nahoze ndeba umukobwa avuga ati u Rwanda ruri mu bihugu nawe Jean Paul ugeze kubivugaho ruri mu bihugu bya nyuma bikennye nashire ibyo yabigarutseho aho abantu batishimye aho ubukene bunuma na statistique z'isi yose zirabyerekana yuko u Rwanda ari agahugu gakennye inyuma y'ibintu byose ariko u Rwanda nubwo rwose rukennye Kagame niwe muntu uzwi n'isi yose ubu isi yose ahantu hose Kagame arazi kubera iki none arangiza aravuga ati Botswana burya abatabizi yewe ntabwo mbizi ibya Botswana ati ni igihugu gikize igihugu kiyobowe neza atari babajije nta muntu wambwira perezida wa Botswana ngo azamumbwire none se iyo abantu bahagurutse bagafata iminsi ngo yo kwigisha abantu ngo gukunda igihugu ese Jean Paul kumaze imyaka myinshi muri Amerika ntabwo yikunda hari umuntu wigeze akwigisha gukunda Amerika ko maze imyaka 20 irenga hano muri Canada ko ntigeze numva umuntu umutegetsi n'umwe unyigisha gukunda Canada kandi ko ndi mu baturage ba Canada bakunda igihugu cyane ku buryo nshobora no gukora sacrifice kuri umuntu n'umwe wigeze anyigisha gukunda igihugu aho rero iyo umuntu afashe umwanya ngo ari kwigisha abaturage gukunda igihugu burya haba hari ikibazo ndumva ari ibyo ngibyo navuga Jean Paul merci umva emerance byo kuvuga nkuko mumaze kwivuga ni byinshi ariko ntitwabivuga ngo tunabirangize ugiye kujya kuri FPR ndagira ngo ngaruke kuri kiriya kintu cyifuzo kuvuga ngo FPR yaravuze ko ishaka kwitambika je ntabwo mbihakana nanjye simbihakana turabyemeranya gusa usanga ari ibintu biri arimo politike nyinshi kuruta realite kuko nta bubasha yari ifite n'igihe havugaga ngo CCLF nabwo bakababurija guhagarika imirwano bashyikirana barabikoraga ntabwo bari bafite imbaraga ntabwo bari bafite ububasha bwo kurwana n'isi yose ibyo ni ibintu birimo politike bakoraga politike nk'abandi gusa bikanashimangira yenda kugira ngo bitaza kumvikana hari ko FPR na shire muri intervention nabivuzeho ntabwo FPR ikintu cyo gukiza abantu nubwo ubanje gukoresha statistics ugashaka gutanga evidence yuko nta FPR ntabanje no kujya hirya yafashe ubutegetsi tout simplement yafashe ubutegetsi yatsinze intambara
ifata ubutegetsi ibindi ni incidento ntabwo ibyo yari igamije intention umugambi wari uwo guhagarika jenoside oya yarashe indege ya Habyarimana inazi n'ingaruka zihari iravuga ati iyi kawo izatuviramo opportunity yo gufata ubutegetsi iyo niyo summary yanjye iyo niyo nutshell y'uburyo FPR yongeye kuzura urubanza rwa nyuma ya 92 cyangwa 93 hariya hari hamaze iminsi hari imishyikirano ibyo masezerano ya Arusha yari yateganyije ntabwo bari babyishimiye kuko bavugaga bati tuzagabana ubutegetsi ariko ntabwo nako se Arusha na Dar es Salaam tuzagabana ubutegetsi ariko ntabwo tuzaba dufite total control ibyo ntabwo babishakaga ni nayo mpamvu habaye umugambi wo kurasa indege wavuga uti evidence ni zihe zirahari nubwo yindi zanjye zitakwemerwa ariko zirahari kandi zisobanutse kuvuga rero ngo twajya hirya no hino ngo dutangire kulegitimiza nako gushaka impamvu FPR ivuga ngo yahagaritse jenoside yajyaga gukiza abantu biriya babeshya abana bavutse bariya batoya ariko ushaka gusamarizinga FPR ni ukuvuga ko FPR yatsinze urugamba yarwanagamo n'ishyaka rya ku butegetsi rya MRND of course barasa indege ntera hamwe n'abazishyigikiye ndetse ubutegetsi n'abarwana ku butegetsi bwabo hakorwa jenoside iyo jenoside ni incident kuri FPR yari ikintu cyayihaye uruvugiro gusa kugira n'uyu munsi ariko ntabwo ari cyo cyari kigambiriye ntabwo barwanaga bagira ngo bahagarike jenoside barwanaga kugira ngo batsinde urugamba bari bahanganyemo na MRND kandi bararutsinze bafata ubutegetsi ngibyo iyo ni opinion yanjye kandi ishingiye kuri facts ndagira ngo soreze iyo jenoside ntekereza ko igitaba ntabwo bari kubabona justification y'impamvu bafashe ubutegetsi ikindi akandi kantu nashaka bari gutsinda intambara bayitsinda bo bagategeka uburyo isaranganywa rikorwa cyangwa se bakagenera aho bashaka kugenera ibyo bagenera kuko watsinze nyine urugamba ubwo yari guhita yakuba TMDR turaguha ministere yineyi PR turayihiye ibyo niko bari kubikora iyo batsinda urugamba mu bundi buryo butari mu nzira y'umushyikirano ariko kubera amahanga yari abirimo ibyo nabyo byarebera ariko twaba tugiye mu mateka niyo mpamvu navugaga ntiyenda hari twaba tugiye bitandukanye n'umurongo w'ikiganiro ariko twazabiganiraho n'ikindi gihe turagutumiye ni nawe uzaba uri umutumirwa mukuru muri icyo kiganiro cya tuganire sibyo washize ikizaba kivuga kuri ibi ngibi tuzakiganiraho nta kibazo tuzashaka n'undi ufite amakuru yemeza ko biriya bintu FPR yabikoze kuko kubera bikoze rega ntabwo mbihakanaye ku rwandiko se urwandiko ntabwo ruri legitime rwarabaye urwandiko rwaranditswe mu kinyarwanda rero baravuga ngo usenyurwe umutiza umuhoro ariko icyo ngiye nahakanye navuze ko atariyo mpamvu yatumye badatabara gusa iyo ngiye byo nta buntu wantera n'imisumari mu mutwe ngo byemere impamvu yatumye badatabara ni izabo barazizi ku giti cyabo ndabyibuka ko no muri sena ya Etazini badebata ngo bamenye ko hari jenoside iba mu Rwanda banze kuyita jenoside kuko iyo bayita jenoside bari kuba oblige gutabara barakomeza badebata barangije umusenateri umwe aravuga ati abanyamerika bari mu Rwanda bose basohotse as far as we are concerned ngo that should be the end of it iyo ni ijambo ryavugiye muri sena ya Amerika kuko nyine abanyamerika bavuyemo ibyo ariko nkuko nabivuze Emerance iyo ni deba ngewe muri kiganiro niba tutajyamo bazayishyira mu yindi tukazabiganiraho mu buryo burambuye ukazana mugani uzanye nk'umuntu ufite opposing views ubibona mu bundi buryo butandukanye byaba ari sawa ariko ngewe simpakana ko urwandiko rutanditswe ariko nkanashimangira ko atariyo mpamvu yatumye badatabara aho kandi bifite ishingiro Jean Paul nibyo nanjye ndabyemera ko FPR yari igikoresho ntabwo yari ifite imbaraga zo kugena uko ibintu bigomba kugenda ahubwo wasanga ari nabo bayibwiye ati mu rwandike muze mutubwire ibi ngibi nta wamenye uko byagenze ariko nanjye ndabyemera ko izo mbaraga batari bazifite
uwo bivuze mu magambo ari yeruye nabyise ko ari politike nyinshi zarimo yenda ariko ababagiriye inama kubyandika muri ubwo buryo barahari ariko nzi neza ko nta bubasha yari ifite bari kwifatira ambargo n'amasasu yo kurasa n'inyoni ntiyari kuyabona yaba ariyo ku ruhande rwayo. Reka rero dusoze ikiganiro cyacu nubwo nabivuze ngo ndayigarukaho iyi nkuru y'Ubugande ntabwo nyigarukaho muri kadire yo kugira ngo mbe informe yuko leta y'u Rwanda yatutse perezida Yoweri Kaguta Museveni akanavuga ko nta cyabamariye kavuga ko yirengagije abantu barwanye ngo aribo bana bafashe gufata ubutegetsi bavuga Kagame umurimo yari afite bavuga Abagande ukuntu basuzuguraga Abanyarwanda ibintu biteye ubwoba. Icyo nshaka kuvuga ari nacyo nsorezaho nonaha ntabwo ari ukuvuga ko iyi ari inkuru yo kwerekana urwango cyangwa ko banga Uganda uyu munsi. Murabizi ko mu minsi ya mbere nako bazaga gushimira Museveni baramushimiye ntabwo nkereye kugaruka ngo nshyiraho amajwi ariko nshobora kuyashyiraho mubishaka mu bindi biganiro bakoze bamutumiraga bakamwereka nk'umuntu wababaye inyuma wabafashije kugira ngo bagere ku byo bageragaho. Ubugande bufata umubyeyi babwita umubyeyi none uyu munsi baravuga ngo yabataye mu nama cyangwa se ngo yirengagije Abanyarwanda. Nta muntu wabiyoberwa keretse abo ngabo b'abana batoya barimo kubivuga bakavuga bati nako barimo kubivuga ko bavuga ati hari abantu batibuka Museveni n'uruhare rwe mu kubohoza nk'uko babyita mu rugamba bise rwo kubohoza. Ariko muri za tariki ya 4 Nyakanga igihe cyose yazaga n'Abanyarwanda yarahagurukaga bagakoma amashyi kuruta na Kagame. None uyu munsi ngo yabataye mu nama. Ibyo bintu byose nabigarutseho ngitangira ikiganiro. Icyo gusa conclusion mushobora kwivaniramo nta yindi ni ukubereka aho umubano n'Ubugande u Rwanda n'Ubugande ugeze uko babyumva icyo batekereza kuri Uganda na Perezida Museveni ariko bikanakwereka ubuhemu bwa FPR ndetse bukagomba gukangurira bariya abantu bose bitwa ko ari loyo ngo bavuga ko ari inkoramutima za FPR bamenye urubategereje. Nta nshuti za FPR zibaho ni nk'uko nta nshuti ya Shatani ibaho kandi FPR ntiwayitandukanya na Shatani. Reka rero mbashimira aho twari muri ikiganiro cyacu gitogisoreje ahangaha. Nshimire byimazeyo abatumirwa bacu Emerance Kayijuka ndetse na Ashire Kamana mwakoze n'abadukurikiye mwese. Ikiganiro cyacu kirangiriye ahangaha mwari kumwe nanjye Turashimye Jean Paul naho ubutaha rero nejo bundi mu kiganiro uyu munsi. Ahahoze hatuwe bahateye itabi impunzi mu mashyamba zihigwa n'impongo Lorizi nanimwe manaba gihanga dukori zikwiye turabe y'urwanda ibikibando mu nzozi abasingiza ingoma nibo baha